twongeye kubaha ikaze mu nshuti z'ikiganiro City Sports kuri 88 n'ibice bitatu City Radio inshuti ya bose. Ushobora no kudukurikira wifashije murandasi kuri w3 akadomo City Radio akadomo rawa cyangwa se ukanyura kuri application ya Radio FM. Mugikurikirana buri munsi i3 kugeza i5 z'amanywa n'i12 kugeza i1 z'umugoroba. Tariki 18 Ugushyingo ni isabukuru y'amavuko ya Peter Schmeichel. Peter Boleslav Schmeichel yavutse mu 1963. Ni umunyadanimarike mu gihe cyo hambere yamamaye nk'umukinnyi w'umupira w'amaguru w'umunyezamu. Yibukirwa cyane mu bihe byiza agiranye n'ikipe ya Manchester United, ayibera na kapitene ku mukino wa nyuma mw'iyo kipe mu 1999 ubwo yegukanaga irushanwa ry'igikombe yihuza amakipe ya bambere wayo ku mugabane w'Uburayi Champions League. Peter Schmeichel kandi yanegukanye irushanwa ry'igikombe cy'Uburayi cy'ibihugu mu 1992 kumwe n'ikipe ya Denmark. Yavukiye Gladsaxe i Copenhague ku murwa mukuru wa Denmark. Yamamaye rero ku gihagararo cye cyanakangaga bakeba metero 191 n'ibiro bisaga 100 mu gihe yari ari mu kibuga. Ariko kandi yari n'umuhirimbanyi ku kibuga, akamenya gushyira ikikango mu bakeba no gucyaha ba myugariro bitanamenyerewe. Kandi Peter Schmeichel yinjije n'ibitego 11 mu gihe cye cyose yari ari mu kibuga kandi ari umunyezamu, harimo n'igitego yatsinze ari mu ikipe y'igihugu ya Denmark. Ni nawe mukinnyi wahamagaye inshuro nyinshi mu icyo gihugu 129 hagati y'igihumbi 1987 n'umwaka 2001. Usibye irushanwa ry'igikombe cy'Uburayi cy'ibihugu mu 1992 Denmark yegukanye, Peter Schmeichel ari kumwe n'iyo kipe y'igihugu mu irushanwa ry'igikombe cy'isi cy'igihumbi 1998 n'izindi nshuro 3 mu marushanwa y'igikombe cy'Uburayi. Yabereye kapiteni wa Denmark inshuro 30. Amakipe yandi yanyuzemo harimo nka Gladsaxe Hero, Hvidovre, Brøndby, Sporting, Aston Villa ndetse na Manchester City, aho hose yegukanyemo ibikombe 24 mu gihe cy'imyaka 22. Afatwa nk'umwe mu banyezamu b'abahanga b'ibihe byose, ni nawe wari wa mbere ku isi mu buryo budashidikanywaho mu 1992 n'umwaka wawukurikiyeho ndetse no mu 2000. Ubusesenguzi ubwo aribwo bwose bwakorwa bumushyira mu banyezamu 10 babayeho b'abahanga kurusha abandi mu mupira w'amaguru mu kinyejana cyose cya 20. Mwaka 2001 ho ibiro ntaramakuru by'Abongereza Reuters byakoze igenzura ku bafana basaga 200,000, henshi Peter Schmeichel akaza imbere ya Lev Yashin ndetse na Gordon Banks bafatwa nk'abanyezamu ntagereranywa mu mateka y'umupira w'amaguru. Mu mwaka 2003 nibwo Peter Schmeichel yinjijwe mu nzu y'umurage n'amateka by'umupira w'amaguru w'Abongereza bishingiye ku ruhare yagize mu iterambere ryawo. Muri werurwe umwaka 2004 Peter Schmeichel yari ku rutonde rw'abakinnyi 100 b'abahanga mu mupira w'amaguru baranze amateka ya FIFA igihe gihwanye n'imyaka 100. Umuhungu we Kasper Schmeichel ubu nawe ni umunyezamu, ari mu ikipe ya Leicester City mu Bwongereza, ariko kandi nawe ufatira ikipe y'igihugu ya Denmark. Peter Schmeichel yavukiye Sobogard Gladsaxe ho muri Denmark kuri nyina Inga yari umuganga na Anton Schmeichel umuhanzi w'umunyapolonye mu njyana ya jazz. Bisobanura ko rero Peter Schmeichel yari afite ubwenegihugu bwa Polonye kuzageza mu 1970 ubwo we ise ndetse n'abashiki be 3 bakiraga ubwenegihugu bwa Denmark. Izina Boleslav rigaragara mu nyito za Schmeichel arikomora kuri sekuru byarase. Yatangiye rero gukina umupira w'amaguru ari mu gace ka Buntinge ka Copenhague ku murwa mukuru wa Denmark kumwe n'ikipe ya Hoge Gladsaxe. Aho rero yari afite imyaka 8. Yamaze imyaka 2 n'igice yirahirwa n'abandi bakinnyi bo mu kigero cye. Nibwo ikipe ya BK Hero yaje kumwegera imuha amasezerano ya mbere nyuma yo kwihuza na Gladsaxe BK mu 1979 bigatanga ikipe ya Gladsaxe Hero BK. Yaje kuzamuka mu ikipe yayo nkuru ari nabwo yamenyanye n'umujyanama watozaga iyo kipe waje kuzana mu berasebukwe Seven Age Hansen. Iyo kipe Gladsaxe Hero yaje kumanuka mu cyiciro cya 3 cy'umupira w'amaguru muri Denmark. Hasigaye imikino 3 ngo shampiyona irangire, nibwo uriya mutoza Hansen yatangiye gukinisha abakinnyi batari bamenyerewe barimo Peter Schmeichel kuko bari bakiri abana. Nubwo iyo mikino hafi ya yose bayitsinzwe, ariko itangazamakuru ryo muri icyo gihugu ryari ryatangiye gutangarira ubuhanga buri kugaragazwa n'umunyezamu mushya wa Gladsaxe Hero ariwe Peter Schmeichel. Hansen yicaranye igihe kirekire na Peter Schmeichel amwereka ko atari ngombwa kwimuka mu ikipe, ko bizakomeza kumufasha gutera imbere, akazagirwa icyizere mu ikipe y'igihugu ya Denmark akajya no gukina hanze mu bindi bihugu nk'uwabigize umwuga. Izo nama yarazumvise anafasha ikipe ya Gladsaxe Hero mu mikino ya nyuma yashoboraga kunayimanura kandi mu cyiciro cy'abatarabigize umwuga noneho aho mu gihugu cya Denmark. Icyo gihe Peter Schmeichel yitwaye neza ashimisha abafana, binatuma ubwo umukino wari urangiye Bente umukobwa
umutoza we Hansen aza yiruka musanganira mu kibuga nk'ibyishimo yaratewe n'insinzi y'uwo munsi. Aba bombi baje kuzakomezanya barakundana ndetse baza kurushinga. Ariko mbere yuko ava mu mukinnyi wabigize umwuga, Peter Schumacher yagerageje indi mirimo igiye inyuranye. Bwa mbere yabanje gukora mu ruganda rukora imyenda, ariko impungenge z'uko ashobora kuzahakomerekera biza gutuma asezera kuri ako kazi. Yimukira mu ko gukora amasuku mu nyubako zakira abageze mu zabukuru. Mbere yuko abona akazi kasa nk'akisumbuyeho ko gukora mu kigo cy'igihugu cyabungabungaga inyamaswa, yagitangira iyo mirimo mishya byahuranye n'ingando za gisirikare ku rubyiruko muri icyo gihugu. Ariko icyo gihe amaze kugera mu ikipe nshya Hividovre yagombaga kujya gukorera imyitozo mu gihugu cya Portugal, yaje guhabwa uburenganzira ajyana nayo. Naho agarukiye kandi ntiyongeye gusubira muri za nshingano z'akazi ka mbere, ahubwo yagiye gukora mu kigo cyo kwamamaza cya nyiri ikipe ya Hividovre Nils Erik Madsen. Niho yavuye abona amasezerano ya mbere nk'uwabigize umwuga mu mupira w'amaguru kumwe n'ikipe ya Brøndby. Umwaka wa mbere w'imikino hari mu 1985 basoje ku mwanya wa 14 ikipe imanuka mu cyiciro cya kabiri. Yari yarinjijwe ibitego 40 mu mikino 30. Ariko hadaciye kabiri yahise afasha ikipe kugaruka mu cyiciro cya mbere byari bigeze mu 1987. Umwaka wakurikiyeho ihita yegukana n'igikombe cya shampiyona. Ni nabwo yahamagaye bwa mbere kandi mu ikipe y'igihugu ya Danemark, agirirwa icyizere n'umutoza Sepp Piontek. Hari mu myiteguro y'igikombe cy'Uburayi nacyo yanitabiriye cy'igihumbi 1988. Yari we muzamu rero wa kabiri usimbura Troels Rasmussen wakinye umukino wa mbere batsindwa na Espagne 3-2. Peter Schumacher ahita ahabwa umwanya ku mikino yindi yakurikiyeho y'Ubudage ndetse n'Ubutaliyani, ariko Danemark ibiviriyemo mu matsinda. Kumwe n'ikipe ya Brøndby ho yahise yegukana ibikombe 4 muri shampiyona 5 zakurikiyeho. Ibihe bye byiza cyane kumwe n'iyo kipe haba ari mu irushanwa ry'igikombe cy'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru ku mugabane w'Uburayi UEFA Cup cy'igihumbi 1991, aho Peter Schumacher yafashije iyi kipe kugera muri kimwe cya kabiri kirangiza, ikurwamo n'ikipe ya AS Roma ku gitego cya rutahizamu wayo Umudage Rudi Voller. Uwo mwaka kandi Schumacher yatangiye kwamamara mu rwego rw'isi kuko yagaragaye ku mwanya wa 10 mu banyezamu bahanga bo ku isi mu 1991. Mu mwaka wakurikiyeho w'imikino nibwo ikipe ya Manchester United yamutanzeho 555,000 mu mapawundi. Mu mwaka w'2000 ho yigamba Alex Ferguson yavuze ko igura rya Peter Schumacher ari cyo kiguzi yaba yarahenzemo abakeba mu gihe cye cyose yamaze mu igura n'igurisha ry'abakinnyi ku mugabane w'Uburayi. Impamvu ngo byamuhiriye ari uko Peter Schumacher ntiyarazwi cyane hanze ya Danemark, n'abakinnyi nyirizana ba Manchester United nta n'umwe wari umuzi. Peter Schumacher rero kumwe n'iyo kipe ya Manchester yaje kuzahamara igihe cy'imyaka 8 ahagirira ibihe byiza kuko yegukanye n'igikombe cya shampiyona ubugira 5, icyishyiramo ry'umupira w'amaguru w'Abongereza ubugira 3, igikombe cy'igihugu inshuro imwe ndetse n'inshuro imwe, ikirushanwa rihuza amakipe y'ibigugu yabaye mbere wayo ku mugabane w'Uburayi Champions League. Umwaka wa mbere w'imikino Manchester United yegukanye umwanya wa kabiri muri shampiyona. Ariko kuri Schumacher ku giti cye wari umwaka mwiza cyane kuko yari kumwe n'ikipe y'igihugu ya Danemark ari na kapiteni yagiriwe icyizere n'umutoza Morel Nielsen mu irushanwa ry'igikombe cy'Uburayi cy'igihumbi 1992 Danemark yanegukanye. Nubwo mu majonjora aganisha mu iryo rushanwa bari aba kabiri inyuma y'igihugu cya Yugoslavia, ubwo ibihano byafatirwaga icyo gihugu byatumye Danemark ari yisimbura mu mikino ya nyuma. Peter Schumacher rero yigaragaje neza mu iryo rushanwa, harimo nko ku mukino w'Abongereza warangiye ari ubusa ku busa, yakuyemo imipira myinshi mu gihe muri kimwe cya kane kirangiza basezerera Abafaransa ku ntsinzi y'ibitego 2-1, nabwo yakuyemo imipira y'ibitego byabazwe ya Eric Cantona ndetse na Jean-Pierre Papin. Muri kimwe cya kabiri kirangiza Danemark yakuyemo Abaholandi nyuma ya 2-2, biba ngombwa ko yitabazwa za penaliti acakiriye Marco Van Basten, ari nayo rukumbi yahushijwe muri urwo rukurikirana rwo gutera iyo mipira y'imiterekano. Ku mukino wa nyuma nabwo Peter Schumacher yigaragaje neza akuramo imipira myinshi yashoboraga kubyara ibitego begukana intsinzi 2-0 ku ikipe y'igihugu y'Abadage. Uko kwitwara neza nibyo byatumye Peter Schumacher atorwa nk'umunyezamu wa mbere ku isi mu 1992, binasubiramo umwaka wakurikiyeho w'1993 kuko yabikeshaga imikino 22 kuri 38 ya shampiyona y'Abongereza atinjijwemo igitego. Ni nabyo byahesheje ikipe ya Manchester United kandi kwegukana igikombe cya shampiyona itaherukaga mu myaka 26 yaherukaga. Mu 1994 Peter Schumacher yashwanye cyane na Ferguson nyuma y'aho Manchester ifite 3-0, ariko mukeba Liverpool ikaza kubyishyura umukino ukarangira ari 3-3. Mu guterana amagambo haradashamaje ariko yagizwe ibanga Peter Schumacher yaba yarabwiye Ferguson, bituma uyu mutoza yaramaze gufata icyemezo cyo kumwirukana.
ariko bitunguranye Schumacher yaje gusaba imbabazi abakinnyi bagenzi be n'umutoza Ferguson aramwumva birangira akomezanyije n'iyi kipe nk'umunyezamu nimero ya mbere utayegayezwa bahita begukana n'igikombe cya shampiyona uwo mwaka n'icy'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Bwongereza FA Cup. Icyo bategukanye cyari icy'igihugu gusa aho batsinzwe ku mukino wa nyuma na Aston Villa ariko nabwo ku mpamvu z'uko Peter Schumacher atagaragayemo kubera umubare w'amakarita yaramaze kuzuza. Mu rwego mpuzamahanga ho Danimarike ntiyashoboye kubona tike yo kwitabira igikombe cy'isi cy'1994 ahubwo icyo yitabiriye nubwo yaviriyemo mu matsinda n'ikiburayi cy'1996 nacyo cyabereye mu gihugu cy'Ubwongereza. Uwo mwaka w'1996 Peter Schumacher ntiyiburiye nabwo ku mukino wa shampiyona bahuyemo n'ikipe ya Arsenal yatuzwa agatoki ko yaba yatutse aronda ku ruhu rutayizamu mukeba Ian Wright. Banagaragaye umukino urangiye bagenda bashondana benda kurwana binatuma polisi y'icyo gihugu itangiza iperereza ryaje nyuma y'amezi atari make kuzanzura ko habuze ikimenyetso ko Peter Schumacher yamututse ku ruhu. Ikipe ya Danimarike rero yaje kuzitabira n'igikombe cy'isi cy'1998. Peter Schumacher na bagenzi be bayobowe n'umutoza Bo Johansson baje kuviramo muri kimwe cya kane kirangiza basezerewe na Brazil ku ntsinzi y'ibitego 3-2. Muri Manchester United rero urugendo rwa Peter Schumacher yarusoje neza kuko umwaka wa nyuma w'imikino begukanyemo igikombe cya shampiyona n'icy'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Bwongereza FA Cup. Bagerekaho rero ikirushanwa rihuza amakipe yabaye mbere wayo ku mugabane w'Uburayi Champions League. Muri kimwe cya kabiri cya rya rushanwa rya FA Cup bahuye n'ikipe ya Arsenal, Peter Schumacher yanakuyemo penalty ya Denis Bergkamp ku munota wa nyuma. Manchester yinjira ku mukino wa nyuma w'irushanwa rihuza amakipe y'abambere wayo ku mugabane w'Uburayi aho bahuye n'ikipe ya Bayern Munich kubera ko Roy Keane atawukinnye ku bihano by'amakarita. Byatumye rero Peter Schumacher ari we wari kapiteni icyo gihe. Ikipe ya Bayern Munich niyo yafunguye amazamu umukino ugitangira biba igitego kimwe ku busa. Ariko mu minota ya nyuma Manchester United bwo yabonaga corner, umunyezamu Peter Schumacher yarazamutse ajya kurangaza bamyugaruro bakeba bituma Teddy Sheringham yishyura muri iyo minota y'inyongera. Nta guhumbya kabiri Ole Gunnar Solskjaer aba abonye igitego cy'insinzi ku mukino wibukirwa ko kikiboneka. Peter Schumacher yari mu rubuga rwe rw'amahina arimo yikaraga yishimira insinzi amwe mu mashusho meza yaba yaranze amateka y'ikipe ya Manchester United. Aho rero anaviri muri iyo kipe byabanje kwigora kuzabona umunyezamu mu by'ukuri ushimangiye wamusimbura. Bikoza kuri Marc Bosnić birananirana, Massimo Taibi birananirana, Fabien Barthez na Tim Howard na Roy Carroll biranga kugizageza habonetse Edwin van der Sar ariwe wagerageje kwibagiza abakunzi b'iyo kipe icyuho cyari cyarasizwe na Peter Schumacher. Kumwe n'ikipe y'igihugu ho umukino we wa nyuma wari wa Slovenia mu mwaka w'2001 wari n'uw'129 ku giti cye. Nta n'igitego yawinjijwemo kimwe na 42% by'imikino yose yakinnye ubwo yari mu ikipe ya Manchester United. Niwe munyezamu bihe byose mateka De Rod Vaide ndetse na Manchester United. Mu mwaka w'2001 leta z'Abongereza yo yanamushyize imbere ya Lev Yassin na Gordon Banks mu banyezamu b'ibihe byose. Peter Schumacher anabukirwa ko yari umunyezamu wari uzi kujya gukanga no kurangaza bamyugaruro bakeba mu gihe cy'iminota ya nyuma y'umukino iyo ikipe yabaga yatsinzwe. Ni muri ubwo buryo yatsindiye igitego Manchester United mu irushanwa ry'igikombe cy'Uburayi UEFA Cup bahuye na Rotoru Volgograde Old Trafford mu 1995. Nubwo yinjije icyo gitego ariko ikipe ya Manchester United yasezerewe ku itegeko ry'ibitego byo hanze. Avuye muri Man U aho yemezaga ko imyaka ye 36 itamwemera gukina mu gihugu kibamo imikino 60 buri mwaka, Peter Schumacher yerekeje muri Sporting ho muri Portugal ahashyira amasezerano y'imyaka 2. Mu mwaka w'2002 banegukana shampiyona cyari cyo gikombe cya mbere kipe yegukanye mu gihe cy'imyaka 18 yaherukaga. Ni no muri uwo mwaka kandi yinjije igitego cy'urukumbi kumwe n'ikipe y'igihugu ya Denmark penalty banganya n'ababirigi 2-2 mu mukino wa gicuti bitegura igikombe cy'ibihugu by'Uburayi mu mwaka w'2002. Ni n'irushanwa yitabiriye kumwe n'ikipe ye ariko isezererwa nabwo mu matsinda. Muri Gashyantare umwaka w'2001 yatangaje ko ahagaritse gukina umupira w'amaguru mu rwego mpuzamahanga kumwe n'ikipe y'igihugu. Umukino wa nyuma rero wabaye insinzi ya 3-3 ku ikipe y'igihugu ya Slovenia kuri Stade Parken Park y'i Copenhague ho muri Denmark, asimburwa na Peter Jayer ku minota 65 mu rwego rwo guha abafana umwanya wo kumwishimira bamusezeraho n'icyubahiro mu mashyi y'urufaya. Muri Sporting yahavuye asubira mu Bwongereza mu ikipe ya Aston Villa yanatsinda igitego kuri 2021, bityo Peter Schumacher aba umunyezamu wa mbere wari winjije igitego muri Premier League nka shampiyona hejuru y'Abongereza mu ntsinzwe 3-2 bahuye n'ikipe ya Everton. Nyuma ye hari abandi bane babigezeho nka Brad Friedel wa Blackburn nawe wagitsinze kuri corner mu mwaka 2004, Paul Robinson wa Tottenham kuri Kufra mu mwaka 2007, Tim Howard wa Everton mu mwaka 2012 ndetse na Azmir Begovic wa Stoke City mwaka 2013.
Peter Schmeichel yavuye muri Aston Villa yerekeza mu ikipe ya Manchester City. Mukeba wiyo yahozemo ya United hari mu mwaka w'2002 wasojwe 2003. No mu mikino ya shampiyona ahuje amakipe yombi ntiyatsinzwe mu mukino n'umwe. Batsinzwe kuri Main Road aho Man City yakiniraga banganiriza Old Trafford. Bivuga ko rero mu gihe cy'icyose ari umupira w'Abongereza mu myaka 8 yahamaze ntigeze atsindwa derby Manchester ihuza amakipe abiri abarizwa muri uwo mugi. Naho rero yanahagarikiye gukina umupira w'amaguru nk'uwabigize umwuga. Nyuma aza kuba umusesenguzi w'umupira w'amaguru kuri televiziyo ya BBC. Azahora yibuka nk'umunyezamu w'abahanga babayeho mu mateka w'umupira w'amaguru. Akaba ari umunyezamu rero ujyanye n'igihe, ufite impano n'uburyo kandi yari azi gupanga urukuta agahisha izamu abakeba, uburyo yaba yarakomoraga ku gihe yari umunyezamu mu mukino wa handball. Ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru ku mugabane w'Uburayi ryamushyize mu ikipe yaranga imyaka 10 ya Champions League nk'irushanwa rihuza amakipe yabambere wayo hagati y'1992 n'umwaka w'2002. Yanahawe kandi igihembo cy'umunyezamu ukuyemo umupira ugoye cyane muri shampiyona y'Abongereza hari mu 1997. Ku mukino warahuje Manchester United na Newcastle United. Ubuhanga bwa Peter Schmeichel rero hari abandi bwabereye icyitegererezo bahora bahanganye n'ibikorwa bye bamwe binababera imbogamizi kuyingayinga urwego yahozeho. Muri abo rero haba harimo umuhungu we Kasper Schmeichel. Mu bisigo by'impakanizi, ibisigo umusizi agenda anyira mu mateka y'abami n'ibirari, ibi bikaba bigenda bitandukanywa n'inyikirizo zitwa impakanizi. Hari kimwe muri ibyo bisigo ukwibyara cya Nyakayonga Kamusare yatuye Mutara wa gatatu Rwogera cyahuzwa n'amateka ya Peter Schmeichel n'umuhungu we Kasper Schmeichel. Ukwibyara gutera ababyeyi neza batambira b'ineza munoza ndagano wa nsana ya Buhanza mu kuvi wa Nyamuhanza. Kasper Peter Schmeichel yavutse kuri 5 Ugushyingo 1986. Ubu niwe munyezamu mukuru mu ikipe ya Leicester City yo mu Bwongereza n'iy'igihugu ya Denmark. Ni umuhungu rero wa Peter Schmeichel watangiye gukina umupira w'amaguru muri Manchester City aza kuhava atijwe mu ikipe ya Cardiff City naho ntiyahatinda ajya muri Notts County nyuma ajya muri Leeds mbere yuko ajya muri Leicester City ikina imikino isaga 300 anegukana kumwe na igikombe cya shampiyona cy'umwaka w'2016. Ari rero no mu ikipe y'igihugu ya Denmark ariko abasesengura umupira w'amaguru bahamya ko byazagora cyane Schmeichel gutera ikirenge akagira ibigwi nk'ibyo se Peter Schmeichel yasize yanditse mu mateka y'umupira w'amaguru. Iki cyegeranyo wagisanga kuri YouTube channel Muramira TV. Kanda ahanditse subscribe kugira ngo ujye ubu wa mbere kumenya igishya kigiye kuri iyi channel ube watanga n'inyunganizi. Yesi twasesekaye dushimira Tani na Dickson na Clement natekereza ko yahageze naje umunsi nk'inzu yahantanze tu. Ariko bari bari kumwe namwe muri gahunda birumvikanwe mudukurikiye muri gahunda y'umunsi ukeye twe tuje muri sport mu mikino kugeza saa 5 turagana kuri byinshi byinshi bihera mu byaranze sport ku munsi nk'uyu anniversaire cyangwa yubire ya Peter Schmeichel n'umanyezamu kabisa ba TTJ. Peter Schmeichel waramubonye ariko cyane. None hari yarinze igihe kirekire. Uzi ko Peter Schmeichel muri za 88 za 90 gutyo kuzazamuka kuzageza ritarinze ejo bundi 99. Asoma se. Yiga. Wenda vuga kuba nyine aritayaringa igihe kinini yamaze mu kibuga. Mu kibuga. Kuko ntiwakumva uburyo umuntu aritarinze atwaye Champions League muri 99 kandi muri za 90 yaratwaye igikombe cy'Uburayi nabwo akomeye muri Denmark. Ariko yari umusore pe. Ari yubakitse huko uyu muhungu we mbona nta adafite garanti igara nk'iri. Yarakangaga. Uriya mwana we yajyaga avuga ko ngo ise uriya Peter Schmeichel nyine. Umunsi wa match nka match ikomeye nimugwa ntibamubonaga. Yabaga ari mu cyumba wenyine. Yarimo ayitekerezaho. Ameze nk'uri muri yoga. Inde se uri muri yoga? Peter Schmeichel. Ise? Ameze nk'uri muri yoga. Yarimo rwose afeeling icyo bita game. Iyo munsi ukurikiwe oya ariko yamaze igihe kinini uzi ko agendeye Manchester yarashakishije umusimburaga ukagira ngo bari kwitangira yajyaga mu izamuka ryuzura ariko agenda akunda kubona serebura ikipe yitsinze ubona ko abakinnyi bari guserebura hirya iyo atanafite n'aho ahuriye nawe we yasigaye mu rugo rwe rw'amahina nawe yarakereye akantu kuko ugahita yidetruna yikaraga ariko kubera ibiro bye ntiyashoboraga kubikora ngo azamuke mu kirere wese yabikoraga akabikoraga akoze amaboko hasi akabara arikaraze akabyuka
Buri gihe yaragakoraga ako kantu ugasanga ari kwikaraga wenyine ari guserebura ibya wenyine abandi batsinze batsinze ariko ari umuhanga yarazi gupangura ukuta we avuye muri Man U yigiye muri Man City uzi ko nayo yifatiye muri za bibiri yes noneho muri za bibiri na kabiri ndumva iyo match nyibuka Man City yawe na Man nka match imwe ni gihe gitoye kigere masezera Mwana ni turi kicho chini hichi chuko fatwa ni zamu barani chini sini ya jani na sima na wakamora sima yes no vari wengine abikora kubwa guadiro vari vugu yale muri vivi na kabiri nane chaje ba zagua ni chipe Manchester rumbari derby uziko garine vori captain garine vuinga kumusu yaje kumusuza undi yangu kumusuza garine vuinga kumusuza rangi hori bandi wa chini bara moseka moseka ne moseka smesher Wewara iwe na kanya niko ajiye kumusuz. Tetezo muna ujia kusuzo muna kamute ukumu nevara here yehe huko kuno. Nevanya nemo fatanga huo yabayo mwanz. Mai. Nusu kwa sene vya kunda kujirutono. Wena vira kensho aso akuona niwa jaga kusuzo ni na. Kani nevo mnyari na kompleksi yindeisho yeye. Kuri kagufi chane. No neho akwera hawi shinga no. Kani budi jaga bano wagufi izodefo barazijiro. Wabi kani zukun. Tunasuhuza abantu bagufi badukurikira. Detachmaker rero yavutse ku munsi mu gihe wagenda 63. Umunyadanimarike. Uzi ko Danimarike yaje mu gikombe cy'Uburayi itumiwe kuko urabona bari mu majonjora bari babuze tiki. Ariko Yugoslavia yabaye ya mbere mu itsinda hari intambara z'urudaca bituma igihugu cyahise cyangirika kiva mu bihugu byinshi. Kuko bihugu bigeraho hari kuri 7 byiyonguye mu cyabo zari Yugoslavia. Icyo gihe rero baravuga bati ikipe yari yabaye kabiri mu itsinda majonjora bayishakisha abakinnyi barigiye muri za vacances. Aya barabakusanya barabazana batwara igikombe da. Peter Schmeichel ari aho ngaho mu izamu akuramo na za penalty lagarde. Uyu munsi ni anniversaire ya Alisson Felix uramuzi? Alisson Felix. Medali ya zahabu Olympic 7 mu marushanwa yo gusiganwa uramuzi umunyamerika kazunguka. Yavukiye Los Angeles ya California muri 85 n'umunani havutse witwa Jeffrey Jordan uramuzi se n'umuhungu wa Michael Jordan afite umuhungu buryo wize no mu seminari n'iki ari ko basket era munane ugeranyije na se Jeffrey Jordan yavutse na 88 87 nibwo yatabarutse akenyutse ku myaka 53 witwa Jacques Anquetil uramuzi arazwi cyane Jacques Anquetil umwe ntwa batwe Tour de France eshanu Jacques Anquetil se suye mu France aho guheruka gutwara Tour de France yapfuye rero 87 azize kanseri yo mu gifu ku myaka 53 umva ko yari muto cyane pe Jacques Anquetil 2015 hapfuye witwaye Yona Lomu uramuzi se Yona Yona Lomu umukino mu Nouvelle-Zélande ubwo rero ku myaka 40 nawe yazize umutima n'impyiko ahubwo oya numutima ariko ngo uturutse ku ndwara y'impyiko yari umukinnyi muhanga muri Nouvelle-Zélande wa rugby wiki bakunda kumwerekana yari mu bandi baririmbaga bya biririmbo baba bakanga bagiye gutangira Nouvelle-Zélande yari ikomeye cyane yapfuye 2015 rero muri 90 witwa Monica Seles mu Yugoslavie nibwo yegukanye irushanwa rye rya mbere Monica Seles uramwibuka ntabwo mu Faransa kazi Monica Seles ubwo wambwira ati numunya Canada wenda cyangwa iki Monica Seles wakinaga ndamwibuka Monica Seles bigeze no gutera icyuma arimo gukina mu tennis neza ubwabo mu Faransa abo mu Faransa ni witwa Gamery Morris ya Mary Morris moya Monica Seles nari namufanaga ngewe kunda gukuntu yisekeraga Dari mwiteje ni witwa Marie Jose Pereka ahubwo. Pereka wasiganwaga. Yasiganwaga. Pereka namusanze Bujumbura muri za 2007. Ndareba nkavuga uyu niwe bakabirizaga Ragazere. Anyanyagira. Monica Seles yavukiye muri Yugoslavia ariko nyimaze kufata ubwenegihugu bwa Amerika muri 94. Ubu ngubu afite imyaka 47. Wangu waruvuze Marie Jose Perec niba ari Marie Jose Perec ateye ubwoba naramubonye muri misametre yari metre jana 4.4 karanyanyagiraga Marie Jose Perec hari mara tugeze kubera Bujumbura na igiyemo musangamo abafaransi batwaga umudari icyo gihe rwose bagushakira akazina yaramwisimuraga zera
nashyira gapira hafi ibyo ni byaranze sport ku munsi nk'uyu umubara ntabandi twihuse ndi nabonye ni Mark Albrighton umusore w'ikipe ya Leicester City na yavutse kuri uyu munsi hari mu mwaka w'1989 ndabona raho ngaho niba rabo rero hano mu bandi babo basanzwe batari abakinnyi babigize umwuga harimo nka Fausta mugira neza miki uramuzi se umugore wa miki Fausta yagize anniversaire yavutse 18 ahubwo ndi ndere Colin Zikamanzi yimufana wa Chelsea muzi turi muri kiste muri za 2034 Colin Zikamanzi murutse kumona za kicukiro ndurutse guhurira hari na Chantari undi wita Bebe Chantos undi ni akayezu Chantari umwana wa hari Remera rukoma ariko ngo bafite acukura ubucuruzi Kampala ya Uganda Kalimba Juliet shiki wa Kalimba Emmanuel aba twariganye bombi kwanza muri institute muri kisti Maniriho Alexandre na Byiringiro Principe abitwa bajya do twizere n'umubyeyi Kabano Sharifa na Nahimana Alphonse n'uwitwa Ntirenganya Emmanuel na Yinkamiye Claudia umuhorake Irene na Ketia hagengwa n'uwitwa Sofia Kimana n'uwase Benigne no Ororeza n'inka n'uwitwa Muhoza Recho Rachel happy birthday to you mwese muze kunywa Brock Beer abandi kena yifite Fost. Ubwo nabo rero nabo ngabo baze kwibuka kunywa bavazinaro wafite. Bia. Wishinyagura. Wazine ajya gira umuntu wagize anniversary umwe. Na winje ngira rwose. Banwe broke bia inzoga nziza cyane ya gafurozi yo broke iri hari ya nkoko ihiye imeze neza. Cyangwa kubafata rya tungo bavuga bati witwa Alex Kagame. Ni wavuze ati keretse utazi uburyo inurira ni wisebye ibi by'abasenze itungo riri hariya inusu yaryo n'igitoro cyangwa n'ikirayi na kabroka ari hariya kakayungurura bati tanki inusu yose iri igiye inusu yose hari umutipe waragiye i Bugande yarayumvise niwe babazaga ikintu cyose kibaye bati ibyo bintu biri gutitiza umujyi wa Strida ni ibiki ati ibyo ngibyo ndabizi ni tanka abazungu bayirwanisha mu ntambara bagiye kubona abona bikobokobo ageze hirya iyo ngizuru n'amazuru rwose inusu umuntu arayimara inusu imeze nk'irobo iyo yahiye ariko twe tubikomoje kuri tumurizura urawurebeshe broke isomezwa ibintu byose n'inzoga nziza iva i Burayi ikagera ino hano hose gusa ati inzoga niba ari ikintu kibabaza ku bantu banywa inzoga cyangwa gitera agahinda ni uko wajya nko mu gihugu iki n'iki urumva iyo uhageze ukabura inzoga mu zo waruzi cyangwa warusanzwe unywa bisaba gutwara amahitamo mashya icyo kintu rero kirica uhita wumva ntabwo wenjoyinga ariko ahantu hose uzajya ku isi uzasanga broke beer muyinywe muyimenyereze ni inzoga itazagutamaza aho uzajya hose kuyirangura no kuyihagarara hirya no hino mu gihugu ni uguhamagara nimero 0785581 84 bubahwe cyane mu makuru turaherahera mbese si muri shampiyona turashimira Tom Transfers mu kandi twumvaga Tom Transfers banafite website akadomo rawa abantu babagabo cyane basinyanye na Rayon Sports uko n'izindi zajyana gahunda bakumvikana bakorana kuko abangaba bamaze imyaka itatu hano mu Rwanda ariko basanzwe bakora za Europe hirya no hino niyo mpamvu bazana imodoka za make kandi zikomeye kandi nshya cyangwa izakoze biterwa niyo batumye ku isi hose bigererayo Tom Transfers bubahwe niyo bafite abashyitsi bazakugendera bagera mu ijana bafite apartments za bakwira bakagira amamodoka yabakwira mu gihe bakenera n'amamodoka n'abashoferi baba bari tayari bari standby Tom Transfers mwubahwe muri abagabo akadomo rawa Tom Transfers akadomo rawa n'abagabo cyane umuntu uzakenera imodoka ntuzigere ugira amahitamo ngo ubunze imitima tinya abantu utuma imodoka bagahita baguha niyo bari vyo batumye cyangwa se ari Karina cyangwa iyo waratumye ari yose baguha nk'iyo uzaba ugendera mu gimodoka kuko imodoka ntabwo ituma ngo ejo imodoka yawe itari yaza hari iminsi imara ni ikintu kigengeserwa n'amamiliyoni n'abari ange abari gukinirwaho ntabwo rero umuntu bayizana nk'uko umuntu agutuma irindazi ngo baguha igare icyo batumye barayikuzana ariko bakaguha nk'iyo ngiyo kuko n'ubundi ubona yimenyerereka tujye no kwinjira muri cya gihe cya Tom Transfers utuma imodoka ishobora kuba ari nk'izagikorera umugati bakaba bayihaye kontra ukibandikira na ugisinya nabo ko ubatumye imodoka uwo munsi bo batangira kukubarira verisoma ntituvuge niba rero ava fo yishyura 400 ku kwezi uwo munsi bahita batangira kukubarira
Iwa itum. Niyo ya bitarazi. Niyo ya zamara mezi ngata tumunzira yo uba warafashe miliyoni na magana. Tujye kwinjira muri iyo period itangira mu kwa 12 kageza mu kwezi kwa gatanu niba ntibeshye tuzabaza neza Damascus. Damascene hariya muri Tom. Nabari aba bene nka Adeline bataramu ba muri Tom mwese tubasuza mwimeze neza cyane. Taramu itacyu sa hariya muri Tom. Muvunyi muri Tom mwese turabatekerezaho cyane ndetse na Thomas Mwenyemari. Tom Transfers akadomo rawa byose biriho amafoto ama nimero kira kitu cyo wakenera hamwe na Tom Transfers. Didier Gomez nyuma yo kwirukana muri Simba geze he muri geze muri National Ali Mula Betuni kipe y'igihugu ya Mauritania ni hageze gusa ngiye ikintunguye CAF iri mu buje gutoza muri Champions League yuko ngo Revo afite lisansi afite yakaba afite IFA Pro ariko ndumva ko mitekereza national team ikipe y'igihugu niyo kipe iri hejuru ya club ariko kurongo no umutoza mukuru w'ikipe y'igihugu ya Mauritania azabirwa bigenza nkuko babigenza muri Simba amajonje y'igikombe cy'Afrika yewe ni iki si giye azabakiriho none se Fabu cyo cyaba ari ikibazo cy'a CAF cyangwa ni cy'a national yabo uyo ni cy'a CAF yamuhaye akazi yamuhaye akazi bitewe n'ibyo yifuzaga ariko CAF aho ngayo itigaragaza nyine ko hari ibyo bashaka kurwana n'abanyaburayi ariko ntibabigereho cyane. Didier Gomez ntiyageze akabona ntabyo afite no muri Simba n'uzi ko ari tsiri wabikoraga. Gomez ariko uburambe amaze kugera muri Kedira Makrebe bumwemerera kujya muri za National. Yes, ibyo nibyo ariko n'izi diplome nabyo uzizanye byakwemera kuko ikintu cyabaye no guhangana hagati y'amafederasiyo amakonfederasiyo. Kumuri muri CAF ivuga ati nuko iyi CAF ivuga ati aba naba ntago tubemera CAF ariko se twebwe ko amahugurwa baramwe kuki mutemera abatoza bacu ngo baze gutoza i Burayi oya amahugurwa samwe CAF ubona ubona bafite lisansi hano mu Rwanda atarigeze ajya mu ishuri ngo yige ntabo ibyo baba ariko ni ntabwo ariko byabimera ibyo baba niwe ariko uko byoroshya biratandukana muri hariya ku mugane Burayi uriga nyakwiga ariko hangaho bacishamo nibindi bintu ubuse nta batoza uzi batazi gusoma iki batagira ubundi bira tubyo byita lisansi ariko hari batoza batayize na ariko ubone ntago byakabaye nibyo ndi kuvuga ariko ibyo ba muri Afrika ntago Burayi wagenda ngo bone umuntu utazi gusoma none se ntawe uzi ufite lisansi i Burayi wagenda ukuntu utazi gusoma ntawe uzi ufite lisansi ya kaminuza atazi gusoma ese Fabu ntago ushaka kuva ku kigo kimwe wajya ku kindi kigo bakanga kukwakira kuko bazi ko kiri hasi icyo kigo bakanga i Burayi niba bavuze ngo ni syllabus imeze gutyo ugomba kwiga ibi n'ibi n'ibi i Burayi niba ari amezi atandatu mu ishuri cyangwa ari umwaka na atandatu ya pratique i Burayi ni strict urabikora i Burayi ni strict niyo mpamvu uvuga rero ariko inyigo inyigisho ni zimwe inyigisho ariko ni ukuvuga ngo wari strict urabyiga ubeshye gato cyane icyo gihe ni ibihano bikomeye ariko inaha ngaha nshaka kugucisha ku muryango nkahita nguhereza abantu kanaka ararangije genza abantu bagiye bajya mu buramuzi bakamara iby'umwe bije akaza afite lisansi bagiye mu Budage uko byibuka benshi batoza benshi dufite baragiye bamara iby'umwe bibiri mu Budage baraza bavuga ko bafite lisansi B icyo gihe wibuka neza ubwa mbere nyakwigena Jamari ntagwabira ajya gukora ibizamini yagize angahe baramutsindishije yes kandi mu byukuri yaranagiye za Clairefontaine uzi ko yagiye mu Faransa Clairefontaine we na n'uyu wo muri Jean Paul nibo babiri bagezeyo bakiga bavuye bajya Sao Paulo muri Brazil inaha ku mugana Afrika kenshi hari ukuntu abantu banyura kunuze banyura panya inzira za panya cyangwa se kuba nziranye na kanaka nkamuha ibyo yifuza ni impangwe ariko ahandi ho ni ukuvuga ngo icyo ubashije Tari. Ubwo twa tukomeje kuri Didier Gomez wageze muri Mauritania. Yamaze rwose kugera muri Ali Mula Betuni, ni ikipe y'igihugu ya nakora izina se nk'irya wa mutara mugiri muri Arabia Saudite. Uyohoze utoza ko Cote d'Ivoire na za Zambia twemo n'ibikombe bya Afrika. Rivernar. Namubonye muri Saudi Arabia. Ni yo rakamwe ni United Arab Emirates. Ni muri ze byiruka kuna namubonye Rivernar. Namubonye ejo bundi Rive Renard ariko abazungu baraseta ari nk'umuntu ukamwita Ronald sinkangira muhari Ronald ni nk'iki ni umuhari ne yaguhitana bose ba Robef ntubaze
bagira amazina asekeje Jean de la Croix eh Jean de la Croix Frank Robert Hervé Renard Didier Deschamps Rivera ni Arabia Saudite nibyo ntabwo nari nibeshye niyo ndimo ndareba urumva we yagiye akora izina hano muri Afrika ubu yageze hiryo ya ubwo rero Didier Gomez nyine agiye gusimbura Arabia Saudite ni bavugaga irimo kwitwara neza se mu majonjura eh ni ya mbere ubu mwitsinda ibaze Rivera tumubonye mu kisi cyaba biryoshye Gorero Didier Gomez nyine nabane agiye gusimbura umutoza witwa Gerard Boucher. Uyu nguyu nawe yasoje ku mwanya wa nyuma nubwo Mauritania yamwirukanye hasigaye imikino ibiri. Oya agomba kwirukana uko tazi witwa Gerinotiro ruramuzi. Gerinotiro rwo muri Nigeria. Uzakamerewe nabi. Baravuga bati yego nibyo kuko ugiye muri playoffs. Atari ko umupira gutera ntubaho. Iyi ni bahabura n'igipira ndaguteye. Tuse umupira pe. Amerewe nabi muri Nigeria ashobora no kwirukanwa datoje playoffs. Gene Tore yafashe gutwara igikombe cya Nikan. Ya kan Nigeria iheruka. Ibyo ryo muri wayitwaye. Iherukana ziko iyo Nigeria iheruka gutwara. Oya. Nigeria haryiruka gutwara kan irya sinyibuka. Nigeria iheruka gutwara kan ise. Nigeria yitwaye. Eh imwe yabawe bimikere 2023. Gusa si wa undi wapfuye wabatozaga. Wo ni ntuzi. No ni waro kapiteni umuze wa kazi. Ye ni siyasi. Siyasi arya. Nese. Ntabwo siyasi ariho. Ariho ni Stephen Keshi. Ariko ahubwo Nigeria yabajyanye mu gikombe cy'isi. Ega ahubwo. Nigeria yeruka kane 2013. Yabajyanye igikombe cy'isi. Nyakwigendera niwe wakiyihesheje. Yabajyanye mu gikombe cy'isi byari byaranze. Ubwo rero amerewe nabi. Amerewe nabi cyane cyane ariko igikombe cy'isubwo cyaba ari cya 2014 kuko nibwo ndumva harya Nigeria ntiyari ryora yari iriyo Nigeria kuko ndumva aragi 2018 cyangwa 18 batsinze Zambia Nigeria itayi kalifiye igikombe cy'isi giheruka yese ariko amerewe nabi baravuga bati yego ibyo byose ariko uri gukina umupira utabaho ntabwo twagombye gutsinda Cape Verde bigoranye ahubwo se barayitsinze kubanganyije umukino ubanza se wo eh wa ubanza hagiye umukino ubanza bo barawutsinzira ariko icyo bavuze nuko ngo n'umukino wa Cape Verde wejo bundi ni watumye bavuga bati uyu mupira ntaho watujyana ntabwo Central Africa ntari yabakubise harya amerewe nabi pe je notre ahubwo bagize amahirwe ari mu muri baraje baramwirukana hakiri baraje yivuzeho nayo ive mu nzira baraje izatomborwamo ejo bundi kuri mukobezi gutaha 12 zingahera 18 bazatomborana uko zizahura nomara gutomborana batsakine mu kwa gatatu ngo nduvuga ikipe zifite amezi atatu yo kwitegura diversaire ubwo rero ibihugu nka Senegal, Maroc, Algeria na Tunisia. Nizere ko zahabwa na opportunity yo gukwakira ruturu niba ziri ziri seeded arizo ziri hejuru. Zigomba gutombora Misiri. Ariko izagwa kuri Misiri ntugira ngo ntigwe ku rutare. Yaba Senegal, yaba Maroc, yaba Algeria, yaba Tunisia. Uzagwa kuri Misiri uzabuguye kuri ntuzagira ngo uzabutoye uzamera nkawe wa wundi watoye inkuba azingo ni isake. Nyamara waje kubona ukabona Kongo Kinshasa itomboye Misiri Hector Kupira gabo n'ikipe yahishije ntabwo byakunda Kongo Kinshasa Misiri ga bayishyize mu mpfube niko nabyo ariko bayibeshye izaba iri gutomborwa na iri gutomborwa niyo mpamvu ngo uzayigwaho azabahuye n'ibyuma ariko nka Cameroon uzayigwaho batera ari umwarabu ho rwose biba ari urucabana Tunisia niyo kipe muri ziriya zizatombora mbona ijya kuba nk'isina ngufi Senegal baruka kuyireba Yano mashaka sinayirebye. Ikira n'umupira muzima. Cyane. Ku buryo bahuye na wenda na Cameroon bavuga ngo Cameroon ibirabira ikomeye cyangwa na Mali. Senegal yikaye. Cyangwa na Ghana. Erega na Ghana na Mali na Zaki byose biri. Gusa iyo ndebye mu Senegal ikarifita tsinzwe. Iyo makipe ataratsinzwe muri izi qualification. Yasoje 2013. Kuva inyuma kugera imbere Senegal irakomeye. Irakomeye. None iyo urebye usanga mwana ma ikipe Tete de Seri. Tunisia niyo ikipe nabona ko iyo nsina ngufi. Mwana ma ikipe noneho azatombora. Iri kumanuta makeke. Gana nayo irimo. Burya Gana irimo irabahatisha, yes. Mwa bazatomborwa. Ziriya zizatombora aya makipe yamwe. Izayire iheruka yo muri 74.
harimo izo yiheruka muri mondial muri 2014 sari ko kwazanya nabonye bagenda bahinda muri staff ko bagenda batazi n'amategeko y'umupira bagezeyo nk'umukinyi bajya gukora nk'urukuta akava yakaba buteye akava ku rukuta kandi ari kuba bagiye gutera nago bigo uri nago bivuna byari byoroshye hanyuma rero wabonye ko bari ibitego mu mbutu seseseko abatubahereza ubutumwa arababwira ati murongera kunyagirwa icyenda nk'ibyo nabonye cyangwa bingahe muraza mufungwa bari hangana da kuri match yanyu za bafana ariko ntabwo bayagiye muri karite y'ubupfumu ndavuga ngo bizwi officially ngo bandike uko ari umupfumu w'ikipe hanyuma wabonye ko FIFA igiye kwiga ku kirego cya South Africa nabonye Dr. Danny Jordan avuga ko iriya match habonetsemo ingoroje 71 umusifuzi yagiye ahengekera kuri Senegal ngo hari umuntu wari ushinzwe kwigura mu kino kuri Senegal cyangwa kuri Ghana wabonye iriya penalty kananyeneje ubu penalty ya Ghana Afrika y'epfo umukinnyi bahaganye muri FIFA sagiye cyahite yigusha umusifuzi ariko yari idunze mana y'uramugira kandi bikavugwa ko iriya penalty yari yaguzwe n'abantu mbere yuko gato yuko igira yaguzwe n'abantu benshi ngo cyane ama betting companies hanyuma onye ko ari 10 minota nk'icumi imbere yaho nuko ngo bashobora kuba yabonetse mu gice cya mbere bashobora kuba bari bafiteho information ubwo rero nyine FIFA yamaze kwandika letter ivugirana ko bagomba gutanga ibisobanuro mu kanama ka discipline ka FIFA kuko ikirego cya South Africa cyagejejwe mu kanama ka discipline nyine ka FIFA kigiye kwigwaho bakufite ibibazo FIFA Afrika ubusekeje uretse kandi no muzayirwa araregwa Mateyejo ako umuzahirwa twe twabivuze n'abikubwiye mace ya hariya umuzahirwa icerebwa muri Kongo iyo habura mace imwe yo kugira ikintu bagera oya ntabwo biri ni ibintu biri tactico umuzahirwa icerebwa ararwa gukora ramperasoma zirenze ahantu harenze nubwo ngo bagize batatu nubwo ngo zira ramperasoma uko areshanu ziza mu byiciro bitatu turitse bibaye muri half time muri batabara oro ngo barengeje Ektoro kupere mutoza wa Kongo yabikoze harenzaho. Yampaye nka. Nuko bamwe basimboza babiri. Yasimboje umwe. Arano basimboza babiri cyarimwe. Basimboza umwe. Baba batandatu. Oya ugo yasimboje batanu inshuro zirenze eshatu. Zirenze cyo nyine. Rumva rero ko nabyo ntago byemewe rega. Ushobora gushyiramo batanu wemerewe. Inshuro eshatu abikora kane. Rumva batanu ubashyiramo inshuro eshatu. Ariko ushobora gushyiramo batanu ariko bashyizemo inshuro enye bashyizemo umwe inshuro eshatu wenda mu kanya ku nshuro ya kane ugashyiramo babiri noneho bashyiramo na batatu umwe batatu urumva rero we icyo bari kumurega ntabwo imaci nayirebye ngo ndebe koko n'ibyo bintu byarabaye ariko nicyo ari gushinzwe ariko aho ngaho bashaka kuza bazahana umusifuzi uri buka mu gikombe cy'isi n'ibyari witwa Grand Prix atanga amakarita rouge atatu no agomba guhanwa hanyuma ubwo kuri iyo match ya Garara kandi tuganisha ino bijyagenze bintu by'abasifuzi aho zuganiraho na SG wenda kuri tutarava no kuri iyo match ya Ghana harimo inkuru ibabaje hari umusore w'umunyagana wakoraga akazi ko kogosha muri Afrika y'Epfo yaburanye rero n'abanyafurika epfo kwa kundi nyine mureba match mukabana ati ari penalite banditse siyo byarangiye n'umusore yishwe kubera kubura n'abanyafurika epfo yarangiye yishwe rero ubwo bagasana mwakire turi muri supermarket baza gufata amafaranga kwa kundi mu abantu baza gufata amafaranga bankaza keke security zije kuyatora muri ko badukanze eka barakanga ukagira ngo ni nka nge naravuga nahise vanti ndapfuye birarangiye kuko bari barigeze bavuga uburyo abantu bashobora kwibahariya muri biriya bice kandi nabo bafite intwaro bazanye bikaba ibyo ari nko kudukunjisha nta wemerewe kubuja bakuda nka 40 g'amafaranga bari yapakiyemo mu gihe tugihuza guriko ubiri ibyuya nyine urumva wari ufite umuntu ufite ubwoba n'imbunda ziri hafi aho niki kandi banakanga bafite kuntu uri kuvuga niba ari mu kizuru niba ari mu kiafurikanizi cyangwa kirimo icyaho nibwo mperuka kugira ubu iyo nza kuba ndwara umutima mba nahise mpago ntiwabonye ko mu maduka yawe akenshi bacuruza bafunze haba hari akantu k'akadishya mu magiriyaje hari akantu gatoya cyane utanga amafaranga icyo gihe naryize ubwoba noneho arikaritse bari barankanze bavuga ngo sohete ngo ni ahantu ho gutinya nagiyeyo
Я не могу сказать, что я не могу сказать. Wagiye impaka bamuhonda nyine. Byarangiye yishwe. Ya ubwo nuko rwose bigani nayo singi akubwira ngo iki. Ya ubwo ni ku kibazo cya Etenseri na Marine na Rutsiro bavuga ko ku munsi weje nyanga abantu babonye baruwa Etenseri na Rutsiro bishyize hamwe na Marine bavuga bandikira Ferugofa yari yamaze kubandikira bari babwira ko ikibuga cy'umuganda kitemewe. Nabo rero babandikira babwira ati twebwe rwose kubera ubushobozi buke dufite twamaze gupanga bije nta kintu dufite cyatuma tujya gukinira hanze wenda wahera kuri president wa Etenseri ukabanza ukumva n'umuyobozi wa muri Ferugofa yakwata bidesi igihe w'umusigire President wa Etenseri ku munsi w'ejo twabonye mwifatanyije n'ikipe ya Marine ndetse na Rutsiro mwandika ibaruwa musubiza federasiyo mbere na mbere ubundi iriya baruwa federasiyo yabandikiye babwira ko ikibuga cyo ku muganda kitemewe cyangwa se mutemewe kugikoresha mwayakiriye mute itavuye ku mwanzuro wayo murabona biri buze kugenda gute cyane ko match bamwe bafite match ejo abandi bafite match kwa gatandatu mu gihe federasiyo nayo yakomeza gutsimbarara murabona hari gukorwa iki turabasubiza uyu munsi kuko tuzi neza ko uyu munsi yaraboneka ibisubizo bizima turabasubiza cyane cyane ko kuko ni amakipe atatu kandi twese twishyize hamwe n'umuntu umwe imyanzuro turi bufate turabibamenyesha nta kibazo murakoze cyane perezida hamwe murakoze yes ubwo rero umuyobozi wa Etenseri
ariko kintu gisetsa sport yacu rije kuki aba abayibamo kitarafata ibyemezo bashakira ibazaho bitari ni kibazo gikomeye kuko we arahubwiye ati federasiyo wakibaza yashingiye kuki itwandikirira abaroko ya federasiyo yahabuwe na ministeri PS yabanje ayikanga PS ishema amaboko asa nk'ari uyobora Ferwafa nakatuvuye gutyo ngo nazindi usibye nawe n'izindi federasiyo bisa nkaho yazigize nk'uturima twe cyangwa se ari nka departement yaho kuko ntibibaho ministeri ntabwo nayo ya sport yakagombye kuba ariyo yandika ngo iki kibuga kiretse ari izindi mpamvu ziri sportif ariko ntabwo ifite competence yo kumenya ko ikintu ikibuga kikomeye cyangwa kidakomeye si yibimenya hari ibyo byose agombye kuba ari izindi ingeri nyinshi abashinzwe ibikorwa ibiza niho bagombye kuba ari inzobere muri ibyo ahubwo se sinumvisha avuga ko nta n'uwigeze aza kuhareba nta muntu wasuye ibibuga kuko ibibuga bifite abantu babicunga babirebera kandi ngiye cyo nibaza ahangaha imitingi itabaye mu kwezi kwa gatanu champion itangira mu kwezi kwa 10 mu mpera hakinwaho juru nebyiri twarabivuze noneho icyantunguye kuri juru ya gatatu bati ino stade ntiyemerewe gukinaho ariko se iyo stade nibitemewe nizihe ngamba ziriho stade zaguma aho ngaho izimurwa huba ku yindi nicyo nibaza harakwaho ikirunga bigiye kiruka nicyo nange nibaza kuko no kuvuga ngo niba bavuga ko stade itemewe gukina ese hari gahunda yuko bashobora kuba wenda bavugurura ibyo byangiritse bakabikora mu buryo bwihuse igisubizo nuko nta cyari cyatangazwe ese stade bateganya ko izimurwa wenda ikaba ati twasanze ahangaha ari mu manegeka tukatuyijyana ahandi n'abantu baba bari muri za ofisi bicayemo babona ukwezi gusha bihemberwa yabo ubushize narababajije ngo twishakira ibyo baza kudobya navuga ngo kwerekana ko hari ibyo barimo gukora iriya stade yakiniweho nta kibazo ifite abantu bajyayo kenshi usibye n'abo bafana n'impunzi ubwazo zagiyeyo ubushize ngo narababajije zahunze inyiragongo niba ari inyiragongo ubushize narababajije ngo bari bari narababajije twicaye ahangaha ndavuga nti dufite inzego za sport agira ngo zihanganye ahubwo na sport babanje ati stade ntabwo yemerewe kwinjira abafana kubera ko hari ahantu amatribune byangiritse ndabaza nese ko muvuga ko abafana batemerewe kwinjira hanyuma abanyamakuru bazajya kureba uwo mukino ko hari aba officials aba batumiwe n'iki tuye tubona abantu bicaye mu ntuze mu mastade bazaba bari hehe aho ngaho ni bakiriya ntacyo nirengagiza nuko kugeza ubu ngubu abantu bafashwe barenze ku mabwiriza yo kwirinda covid mu karere ka Rubavu niho bajyanwa none se ukibaza ko nk'ano makipe yaravuga ati tribune igice kinini ni kizima vestiaire ni nzima ikibuga ni kizima hari agace gatoya kuri tribune harya hakurya hicara abantu ba rusange ngo kasadutseho nicyo kintu bashingiraho ahubwo bakaba bati nimba ibyumba bibiri bya vestiaire ari bizima aho abakinnyi bambarira n'ikibuga kikaba ari kizima ko mwatubujije kwakira abafana mwahetse tugakinira hano wenda iby'abafana nibyo byashyizweho nyuma hanyuma noneho ikintu cyiza hakaza amikoro cyane cyane ama ekipe se niba uyimuye hari indishyi ku byo batangaga uzaba ubahaye ntabwo ari ukureka ni ukuvuga ibyo batekereza nabo kwandika ibaruwa nuko nabo batekerezaga ibyo ngibyo none niba bandikiye ibaruwa ngo mugomba gushaka ikindi kibuga nabo bakabasubiza bavuga ati ikibuga ntabwo mukibona se ko ari ikirubavu ntibaro niko byanditsemo ikibuga ntabwo mukibona ko ari icyo kibiro bagahita bakubitaho stamp eshatu ikibuga ni ikirubavu ni ukuvuga ngo nabo baratekereza iki batekereza ko nabo iyi sport witwa Shema Maboko azayititiza ahubwo ari we paka gusa icyo agomba kumenya ni uko umunsi yayivuyemo abantu benshi nibwo azabona uwo yari we muri iyo sport ubungubu aracyafite uwo mwanya aracyumva ko ari we wica agakiza ibyo avangira ibyo agira gute ariko umunsi yavuyeho ntuzabibona amamesaje amatwiti ibintu byose abantu biruhutsa kugira ngo nibwo bwa mbere tugize umupiyesi ushobora kuba ari antisportif sport atayumva pe cyangwa se atajyanye mu mujyo wayo ibintu byose binyuranye n'ibyo abantu bari biteze wenda ubwo reka twumve SG w'umusigire icyo abivugaho turamwumva ariko ibi bintu birababaje ni deba itakagombye ibisi byo abantu ntibakagombye kuba ari yo ntambara barimo bakagombye kuba ari gutekereza ese ko Amavubi yitwaye nabi hakorwa iki ubutaha ese ko directeur technique ntawe uhari tushaka mu directeur technique ukomeye ese hakorwa iki kugira ngo sport itere imbere senteri sikorereza uyu mwaka minisiteri ya sport yazifasha iki hari ibintu byagombye kuba
birimo gutekerezwaho byiza bya hindura sport ese ko amakipe y'igihugu atitabira amarushanwa mpuzamahanga seri tu mu rwego rw'ingimbi tubivugureho dute kugira ngo tugaragare marushanwa dore twabonye sekafa ntitujyemo haba amagabo n'abagore abagore abana batoya twabonye mu ngimbi hose aho hose hari ibindi binini bakagombye kuba ari concentrement kurusha kujya gushaka ibibazoho bitari abafana wenda bya debayindi ariko abantu barakinira hariya abantu bafungirwa muri yo stade gihe no babyita kubafunga babitwa byita gufungwa igihe umuntu yagize ariko urubufunze kuko ntabwo ushobora kujya ushaka igihe amabwiriza ya covid wayarenzeho bakaba kuparitse hariya ibyo ntawo bitekerezaho ntawo bitindaho uyu munsi rero kuba ikipe zajya gukinamo gisimbibona nk'ikibazo ahubwo ni byandi byo gushakishiriza hatari ikigaragara nuko sport yacu kugira ngo ubone ko ifite ikibazo nyine niyo mpamvu bakubwira bati nimba uri gusaba abafana kujya ku kibuga bipimishije mu nsengero ntubasaba kwipimisha ese izo nsengero zo ntabwo umutigito wahageze insengero zirakora kandi ntiwumvishe perezida ko akubwira ati ku bitaro harangiritse ibitaro biracyakora amashuri yarangiritse imihanda yarangiritse iri gucamo amakamyo ikoreye n'amatoni iki ni urugero simusiga rw'uko inzego zikuriye siporo muri ino minsi nta kigenda abantu bagiye babibona turabivuga bakagira ngo wenda nayacu ariko nibura biba bishimisha ko ingero zifatika bigenda bisemanta cyangwa se bishimangira ibyo tuba twavuga hanyuma n'ikindi kuri visibility ku mboni za champion tuvuge wenda ko hari umuterankunga ugaragaza iyo mikino ese hari umukino ukomeye wenda hari Rubavu bikagira amagingo ya ngaya ari izo za muzunga ikibuga ni iki uwo muterankunga turashaka abafatanya ko rwamugana yakomeza ikintu nk'ubu turi uyu munsi ejo hari match ntawuzi izabera he cyangwa izaba iyo ni champion urumva rero icyo gihe kugira ngo winjire muri umuterankunga umushoramari biragoye usifuzi we ugomba kuzajyayo aziko arubigenza ate amakipe se abo bantu nuriwe dushakamo competition none ngo baze gutera imbere batazi barimo imitima ari yo itihagaze batazi ngo ibunga ibazi ngo ejo izagenda gute Kelly Sport mva iyi champion yacu irimo akajagari ntabwo ari si champion gusa ni sport niyo sport yose kwanza narababuye wa mugani wa ndutaravuye cyane ngo ngewe narababuye rwose none se ukibaza yes dushimira Gifankus Limited muri aba mbere bukanikurikira nimwe mwubaka ibibuga mujye mushyiraho za tapi biyirukire mu za gymnase amasare no hanze kandi abantu bakina za handball za basket za volleyball ibibuga byiza bya gome bya raba binepa bikandika ku buryo abantu ba directeur b'ibigo mureka abana bakore sport mu bigo nta umenye umunsi ibi byose tuvuga by'imibare mibi ya sport yagiye izahinduka bigende neza abantu bamere neza ahubwo muhamagare no societe bakore ibibuga itabahenze 07 8 3 1 3 Gifankus Limited twumvaga umuntu yirubavu mu gahinda kenshi perezida wa Etincelles imwe muri ariya makipe atatu ageraniwe n'ibi bintu urumva aya makipe ni nkaho yamaze no gutsindwa matches zayo nuko nka Rutsiro izaza gukina na Gasogi ariko urumva nayo ije muri izo nduru ariko hari nka Etincelles igomba kwakira Peri hakaba na Marine igomba kwakira Ndera Mukura izi zatsinzwe byazirangiranye hasi taravista rwose arivuga iki iraguha se Dawudi wagu muri Ferwafa ariko Ferwafa nabonye ishyizeho none uzamusimbura yagizeho itangazo reka tubaze tumumvira gu w'umusigire muri federasiyo ku munsi w'ejo twabonye Etincelles ndetse n'andi makipe nka Marine na Rutsiro bishyira hamwe bandika ibaruwa isubizo y'umwari mwabandikiye mubabwira ko Stade Umuganda itemerewe gukinirwaho bo bavuga ko nta handi hantu bafite ho gukinira kubera ubushobozi iyo baruwa mbere na mbere mwayibonye nimba mwayibonye mwabyakiriye mute murakoze nibyo ibaruwa twayibonye ariko kuyakira bavuga twayakiriye bo bakoze ibyo bagomba gukora ku giti cyabo ariko nk'ikintu bashizemo ati turakinira hariya aho tusanzwe dukinira ibyo ntabwo ari byo kuko twarabandikiye iyo bari twabandikiye niyo bagomba gushyira mu bikorwa kutaza gukina ni uburenganzira bwabo kutaza gushaka kudodoka ikindi kibuga ni uburenganzira bwabo ariko ni nabyo twabasaba kugira ngo imikino yakino harakekwaho birarane ubwo rero niba batari buze batatweretse ibibuga ni ukubwo ngubwo nyine bashaka kudakina uwo mukino
mwebwe mubona impungenge bagaragaje bavuga ko kubera ibibazo bya mikoro batabona handi bakinye uretse ku muganda mubona zifite ishingiro ntabwo bavuga ko dufite ishingiro byo ubu iyo usanzwe wakirira ahantu urabona wakirira bifite ishingiro kuko hari izindi defense bimufata ukundi kujya gucumbika transport ibyo byose muri ibi bihe bya covid igihe hari ibiza igihe hari n'ibindi hajya havukaho le facteur incontrôlable muri zo rero urumva ko hari izindi nk'izo za stade iyo byagenze kuriya bamubwo ko abantu bajya gukinana ahandi cyane cyane ko n'ubushize byagenze no kuba muri champion iherutse ubwo bakiniraga ahandi hantu hatari hano kuri stade y'iwabo so harimo implication kameme ya ingingo y'imari hanyuma SG mwe mwashingiye kuki muhagarika stade umuganda cyane ko bavuga ko mutigeze mujya gukorana inspection ngo murebe nimba koko stade yakinirwaho cyangwa itakinirwaho uretse inspection ya federation ariko inzego zina z'igihugu zo hejuru mwabonye raporo ya mbere y'inzego harimo Rwanda Housing abashinzwe imiturire abashinzwe ibiza akarere ka Rubavu hari raporo bakoze bahageze nyuma yaho izindi nzego zagiye zihagera n'ubundi zo muri siporo harimo na minisiteri ya siporo wabona ukabona biteye impungenge rero uretse kwiyerurutsa buti wenda ndareba ureba uko bimeze igihari ni uko tureba nibura ko habamo ibishoboka na flexibility yashoboka byose cyangwa dukurikire ariko twumvikanye n'izo nzego icyakorewe cyihutirwa kugira ngo nibura imikino ibe yahabera so urumva ko rero ibyashingiweho niyo mpamvu mwe bari batwanditse harimo abari babiri abari twashingiyeho cyane ko na minisiteri ya siporo yanditse n'akarere ka Rubavu hanyuma na ka Rubavu mwabonye ibaruwa nabo banditse so rero nk'inzego zishinzwe kurebera umupira w'amaguru uko biri kose natwe ntabwo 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 twayasigaye na PSC so niyo mpamvu natwe twandikira ayo mayikipe kugeza ubu rero tuvugana na wenda n'abayobozi b'ayo makipe umuyobozi wa Etincelle atubwiye ko bo batiteguye kugira ahandi hantu bajya gukinira cyane ko nyine muri bije batayigeze babitegura bategereje ko iriya baruwa yabo mwayisubiza muraza kubasubiza iki iyo flexibility iraza kubaho ibaruwa yabo rero urumva twabasubiza duti turabemere muhakinire se ibyo twabandikiye twabamenyesheje ni byo bagomba kuba bashyize mu bikorwa ariko batashatse ko bazashyira mu bikorwa so kugeza kuri uyu munota rero nta bundi burenganzira burenze ubw'ibaruwa twabandikiye bafite n'icyo cyonyine bivuze ko Etincelle Marine ndetse na Rutsiro mu gihe zaba zigejeje ku munsi bari bukiniraho batarabamenyesha ikibuga zishobora guterwa maga cyangwa ukundi ukuntu muzabigenza ibindi bizarebwaho byo birebana maga hari amategeko n'ubundi agenga amarushanwa yo guterwa maga impamvu zayo ariko twibuke ko n'ubundi no mu mategeko nabwo hari nari umurebana n'ibiza so ibi byose rero bifatwa nka consideration bisobanuye ko ntabwo wahita uvuga ngo turabatera mpaka ni ibintu nawe yatagizemo uruhare malgré ikintu wasabwe ntibagikore hanyuma yesi jenda dusoza umuntu yanaprofitiraho akababaza hari abasifuzi bo mu cyiciro cya kabiri kugeza ubu ari kurekera amako kuva umwaka ushize kugeza uyu munsi batari kubona amafaranga bagenerwa na federasiyo yo kuba basifura kandi kugera ku kibuga birimo kubagora barimo gukoresha ubushobozi bwabo icyo kibazo nka federasiyo mwamukizi byaba bihagaze bite kuva umwaka ushize mu cyiciro cya kabiri abasifuzi yuzu umwaka ushize rero ubwo icyo gihe nk'abanyamibare basaba ubwo twavuga champion iheruka niko umuntu yabyita oya ibyo ntabwo ari byo ntabwo ari byo ufite kesi yihari ngo yayitubwira ariko ntabwo ari byo kuri federasiyo nta birarane ifitiye abasifuzi bo mu cyiciro cya kabiri ibirarane ndetse match iheruka ya za finali ya D2 nibyo birarane mubafitiye yego ibindi byaza ari kesi zihari ngo batubwire kuvuga ngo ni se niba babikubwiye urumva ntayo ntiyambwira ibyo birarane ariko bashaka kukubwira ubu twarebye iyo kesi
yeye bivranne ashaka kuvuga. Boba bavuga ko kuva sezo ishize y'icyiciro cya kabiri kugeza aho ku munsi bagezeho mu cyiciro cya kabiri y'isezo nta kintu bari babona. Ntabwo arije. Ese je ka tubashimire murakoze cyane gufata umwanya wanyu mukavugana na City Radio. Murakoze namwe. Basifuzi mure mwumva ko babihakanye bo muri division ya kabiri. Jo twa twabivuzo kandi tubifitiye gihamya. Aremera ko gusaba babereyemo amafaranga ya finale. Bavuga ko ari finale yonyine y'ubushize. Kandi ko ibintu byose ari barabara mu gihe bo kuvinuse zo yatangira abayamaze june zingahe nta kintu warabona. Se amaze gukinisha tora. Bagiye kujya kuri 4M. Bakina ku ya kane. Imikino myinshi kandi ubwidi prasidira no niyo finali niyo finali yemera no yongerewe finali subwo ni gutwamukani wa abantu niba kujya hantu numva abasifuzi ari bafite ukuri tutaze kuvuga amazina yabo hano ntago tubavuga ababo twashoboye gukora makuru ariko ni gute wa hasezo yose ukibagirwa finali koko tutabeshye urumva ibyo kabaha ni imikino yindi yatangiye urumva iyi mikino bamaze gusifura itatu nayo kayiba ariko usize yayandi. Ubundi ga mu kinyarwanda cyiza baravuga ngo nta wuyoberwa umwibye ahubwo ayoberwa hamwe. Mbega. Ubu babishyuye aya journée ejo bundi heruka. None finali ni isigaye. Bibagirwa yo kuba none se finali yo kukibataya. Bibagirwa finali. Nimba hari kukibataya kuko byaga bikunda kuba bari kubaha ayangaya nuko amafaranga arahari. Kukibataya baha ya finali. Yewe murumve nkome. Nuko nguko rero ubwo bibyo. Nuko barimo gushaka undi mwesigi uyu marananiye. Ntabwo urumva n'uburyo bisobanura nyine urumva ntibijyanye ntabwo afite ubushapness nkuko wamubanjirije uri amusigiye regisi ko regisi warakubwira ikintu mu ijambo ryacyo nta guca ku ruhande hano abantu bagenda bamunenga ngo urumva ngo hari ibyo akaza ngo hari ngo yikanyiza ariko akajagari kari mu mupira wacu dikanyije ukazi ushyira ibintu ku murongo nabonye rogo kazi kuko maze kubona ko kuri ubu ngubu dakaje basigaye bifata minenebwe nabonye bimeze nk'aho ari gucika amazi kwa federation mwe no minsi kuko ama ekipa yemera yibonerana rwose none se ngubwo federasiyo irabandikira titulanze ntabwo dushaka ariko usubiye kuna federasiyo yo ubwayo wayituma ngo inishaka ntu amakipa akinira none ho tuvuge ko ari giye kubaranje babohereza ureke ko yabwira ngo nashakisha aho yazakira oya kura nuko bagora sari bari kubohereza he koko niho ruzingi ese gero nabonye barimo gushaka kumenya wanga Ferwafa ubwo yari hano muri studio president Ferwafa Nizeyimana mugabo Olivier yatubwiraga ko niba bona ufite competence bazanoma ariko ko nibyanga bazakoresha ibizamini kizamini rero nabonye bazadepoza kugeza mu kwezi mu cyumweru gitaha icyo nabonyemo nuko umuntu aba afite maîtrise akaba atararenza imyaka 45 ngo ngure aho muri APR ntiyakoye amamazo y'isigiwa pe imyaka y'amamazo muri ariko mukurigira y'isigira asambarize ndagira ngo ndebe nko kuba y'isigiwa basanzwe bari mu makipe ni uko ufite maîtrise masters igomba kuzamo baraharira benshi rero baraje bagatumike baraza bagatumike umunsi w'ejo umuvandimwe yari yeguye kuri secretary general wa Bugesera bati aragahawe benshi baravuga batagiye muri Ferwafa ariko twaravuganye arampakanira arambwira ati ntabwo ari cyo kuko urumvama harimo icyitwa ufite maîtrise arambwira ati ngiye nifite lisansi yanjye nta maîtrise mfite nicyo kinakwereka ko ibyo bitari byo ya ubwo rero nuko nguko bihagaze muri Ferwafa ubwo nyine abantu no kudepoza na maîtrise ugira ndiyumva nk'igihe ariko bisabwa ni ibihe usibye masters leje uyu mwanya wa sport hari muri Ferwafa na ministeri wabonye ko ari imyanya igaruka ku isoko muri sport muri specialite mu kira ministeri ya sport n'ubwo mwana ugiye ugaruka rimwe kare imyanya y'ubwo bwo muri ministeri harimo imyanya ine babuze aho bayishyira abantu barabikwiye byo bararebye bizintambara wese aravuga ati reka da zintambara nta wacura kuzirwana cyeretse niba sport kuko umuntu aratekereza ati ni sport ubundi niba kunoma byanze bakagiye mu bizami urumva ko nanone harakirimo n'ubundi hazaza umuntu udashoboye cyane nicyo bisobanura muri sport ni impano niba ari president wa FIFA aratekereza akavuga ati ninde
waba SG agashakisha mu bantu azikwisi agasaka uyu Fatuma niba ari Samura akareba yakoze muri Roni erega kenshi bazaba akareba akakurikira profile akavuga ati ni wa Fata akenshi azabitwaje buri ntuze buri Isaya tuyararebye abona kafu yari mucitse byari birangiye byari bigeze kuri aratekereza ashakisha abantu aza kwidentifya Ishamu Eli Amurani umunyamaroke wari uri muri Confederation ya Asia ari we urimo district ameze ne abi muri Asia akora abica bigacika aragenda amubwira ati ngwino ujye gufasha umugabane wawe niko bigenda muri sport nibituye tuva ngo bashyire itangazo ry'umutoza nibibaho ukureba CV y'umutoza ukavuga uti jewe ndareba nkabona Hervé Renard wahaye igikombe Zambia akajya no muri Cote d'Ivoire akagitwara uyu niwe nazana mu mavuba akagira cyakora kuvuga uti ndareba nkabona Dera Murush watumye abarundi wavugura umupira w'Burundi abajyana bose burayi niko navuga niho abashakira inzira ryenda twara Sekafa muri Kenya uyu afite umunyumvire umupira muri aka karere nazabe umutoza wa national afite lisansi iyi ni aho ni ku bantu bafite projet binyine byo ukagenduka muganiza ukabimwereka bingibi undi bintu byo kuvuga ngo ushyizeho umwanya nk'uyu nguyu ni nkoko navuga ngo hari urugero nigeze gutanga ariko ndongera hari abantu bandi bandaru ariko ni kimwe kuvuga ngo umunyamabanga ngo wa Ferwafa ngo uzugomba ko yujuje bikurikira azaza ari umuntu ukikorera akazi azaza ari umuntu wambara ingozi kuri kunoze ku matreningi agaruka abeshya azaba ari umuntu utari umenyera ibyo bintu kuko nujya mu mashuri hano ni sharpness ufite abantu genda wegere Boni Mugabe n'urugero cyangwa Keri Mukandanga uriya ujye utubona ukomeye uri mu kuridentere muri za kafu cyangwa abankubito wahoze ari umusifuzi ukomeye buri abintu babizi wijye gushaka igere cyangwa ugiye gushaka abanyiri nkwa ya Marie Louise ngira ngo Mugabe yabwa muri Interpol zana zigaba yabuye muri Ferwafa no igihe kinini urewe umuntu uzamvira nema wiza no muntu uzagera imbere bamubwira ati dore PS akita yatangira kwipfuna ibyo atarwaye ibibaho za no muntu uzikimugenza bitari ibyo uzabona injonjori hariya keretse niba ari ari ukukinga abantu amakarito hari uhari nabyo tuzabimenya tumenye ko hari uhari ahubwo akaba arimo abeshya ngo agiye gukoresha ikizamini ariko Ferwafa ubundi ntiri kondane ntitegetswe gukoresha ikizamini ku mwanya nk'uyu nguyu ni cyambere nuko agomba kuza ari umuntu n'amafederasiyo urebye na urebera n'izi mpuzamahanga niko zitanga imirimo umuntu ubishoboye wa identifiye nibyo ndimo nkumva urugero njye ntanga rero tuvuge nk'ubu dufate nka Fabu Fabu ashaka kugira gutya agatanga itangazo ati ndashaka umugore w'imibiri yombi cyangwa se w'inzobe ufite amabuno n'amaso ufite ibi n'ibi nukuvuga ngo haza nukuvuga ngo uri batangira kuza uzabona indahini zo zizaza imbere hakurikira abantu baburaniwe bavuga bati tuguye kwishyiga hakurikireho abantu bose babona ko bigoranye kugira ngo hazazemo umuntu muzima bizakugora kandi uzashyiraho kriteri babyiyumvemo oya nibyo niko bimeze nahangaha baramutse koko ataribyo nibya siporo yacu bikenirwa inyuma marido hakaza kuza babeshya abantu hazaza abashomeri inkweto zahengamiyeho bose apfa kuba afite masters nicyo kirazarengeje iyo myaka ibindi bazaba itekinika masters ni batapirata yonyine ibindi bazakubwira uno ariko nandi nkubwira ngo mbwire ibindi bisabwa ibindi ngira ngo biroshye ko ari umunyarwanda biroroshye kuba ari undebere mu bara kuri ndacyumva myifatire kuba tarafunzwe criminal record nayo wayibona ndumva ariko aba umuntu wese uzi umushomeri umushomeri ushomye uzamubona noneho baraza kwa praying Ferwafa cyangwa kanama kaza kahitamo kabanze gacanganyukirwe kwanza kabona abantu igihumbi kuko abashomeri mu Rwanda barahari ku bwinshi bafite izo za nivo cyangwa abandi babagenzi bari ahantu bari bari ariko batanyuzwe ariko bavuga ati uwatangana hari atugerageza amahirwe ariko ntuzabona umuntu uje gukora akazi kuko wamwangaje ibyo nakuhaga urugero rero kuri icyo urugero nahenze kuri Fab yatanze iryo tangazo cyangwa Fab akagenda wenda akazi akegera ati voisine rero jyeme gutya na gutya jyewe ubona Fab nkunda abana nkunda umuryango ndubaha ndi umukozi cyane ntacyo uzabura tuzagerageza gufatanya gutya na gutya ariko nabonaga ari we muntu mbona twakomezanya ubuzima busigaye urumva uwazabona muri iyo nzira ya murambagije kuko yamaze kumwitegereza neza abonye mu bushobozi n'uwo mutima n'iki byose bitandukanye na byatangazo naha muri sport muzego za sport niko bigenda
gusobanura ahangaho ko kimwe gifite aho gihuriye na sporo nuko bavuga ngo kuba afite hari ubumenyi afite ubumenyi se mupira bigaragazwa n'iki cyane bara batoza bashaka urumva ngo kuba agaragaza wenda lisansi n'iki have good and clear understanding of football industry ibyo ngibyo ntabwo bihafatika ntabwo bizi byari wararubisomye nibagende mu rugero nibuka mba hingero ni nyinshi cyo amunga ni gwa Olivier Gicakuma nagende ndagiye mu hari muri Kigali agende abwire Jimmy muri sati Jimmy muri isi umupira wumva ko arana ukinye warize ufite masters wakuye mu Buhinde ibintu nkibyo uri umunyarwanda Jimmy muri isi nago tukuzi muri gereza nabonye mbona nkurikije ko nta manyanga tukuzi ho hanze y'ikibuga ntiwafunzwe muri gwino UBS cyo firgo nubyo bintu yijya kuca ku mpande ngaje kwigora ari kine kintu ubundi kosa rya mbere bakoze n'ukutuma waruhari ntacyo mushira gifatika agenda aramaze kumetriza uwo na waraje uwo bazazana aze amara umwaka ihuzagurika byiga bakoze bamutega imitego imakipa amurebera mu mvuruka aba barui ba mu changanikirwa na za mabaruwa yabo umwaka urangira aho ihuzagurika cyishakisha azakuremo kayereri gato PS amuhamagara telefone ntayitabe abe nawe agaragaye nk'igipinga cya ministeri abarirukanwe duhore muri iyo zigizaga hazanundi hanyuma reje aho ngaho ku mwanya wa SGN tutawutinzeho icyo nashakoza kuvuga nitwibagize ko ashaka kuba haza ya angle yuko baransa isoko abantu bagaposte cyangwa se bagasaba akazi bakadepoza ariko hari umuntu nubundi uzaba ahari bakari ari umuhango gusiko yango batubisa bine byakose kamwere SGO Ferwa fana bibubwiye ubwanje turi kumwe muri Maroc 2018 n'ubwo zikuza aba SGO Ferwa tangazo ntirasohoka ariko zikuzamuba deje icyo nakwibaza aranseka nyine bigaragara gutya bibwira na degore ari president fana bavuga ni dore SG uzasimbura gasingwa Michel ari gasingwa Michel ruhari tinuyu deje ndamakuru ndayafite nziko yasunitswe ariko ndamubwira hese kashoboye ko mbizi ko afite masters ebyiri akaba yarabayeho muri administration yo vuga ngo kuba bamaye mu buyobozi amaze imyaka irindwi cabinet yaramwa pointinze nk'umuntu ushinzwe bageti y'igice cy'ururimi muri ministeri ndavuga nti yakoze muri ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu ikibaho kuki mu mugira ipfunwe ry'uko hagiye kuza umuntu kandi bigaragara ko profile ye ifatika ahubwo mwijya kurushya abandi bantu baza kudepoza icyo nshakoza kukubaza mfatiye aho ngaho ese niba president wa federation ashaka kuza bamusunitse cyane ese ku mwanya w'isimya ntashidikanya a 100% imbere y'Imana Olivier Nizeyimana siwe wirukanye SG ntiyanagize uruhare mu igenda rya SG icyo yananiwe nuko umudefanda ngo amubwire ati wowe kora akazi nk'umukozi ibyivugwa mbere yaho SMDB uko ibindi nzabyirebera oya yashyizweho pressure na ministeri aramwirukana icyo ashaka ngiye kuza uyu munsi ni umuntu agomba kumukora akazi Olivier ni umuntu w'umu businessman wibera muri business ize ntabwo umatikwe mu mupira azatuma Hyundai Volcano azihombya ngo kubera umupira ntago bibaho ntazayibonera umwanya yarakeneye umuntu uri hariya ufite imbago agendera mu ufite ibyo yemera utazajya gukora koranga urumvanga amafaranga ngo iki akabaza nka kuri SG yavuye haratanga raporo ya page 42 zirimo na baro zigera ku 1800 na neza zibaze zirimo intebe kira kitu buri kantu kose bigaragara ko ataje arundi izo baro yikubera zigurishijemo bari 100 cyangwa 200 gusa ariko araho ngaho ni iki gutyo gutyo no gukwica ngo icyo uvuze cyo n'urugero ariko akaba ari umuntu amakipe atamenyera isi igiwa Ferwa Fayara uko bivugaga ushyigikiye ko amakipe ko abantu bamaze kumenyera ibintu bitari ngombwa amakipe agomba kugira hagarukira niba umuntu ajwa kuza akabwira Kenisi na Haji Yusufu ati match mwayikinye nta bisubizo biraza musoke muri stade agagarika match n'urugero uwo muntu urumva ko ni karakteri itabonanwa na muntu wese kandi ni ukeneye muri federasiyo ngewe icyo nshaka kuza kubaza utari wansubiza twari tuvuze ku bijyanye n'itangazo rihari njye navuze nti muri angle muza kurebaho muri angle yo guherekeza y'umuhango kushaka kuba depoza avuze wenda ngo hazaza abantu umuntu uzajya kudepoza batamuhamagaye afite ibyo ayo zahingana rero ariko se ndakubaza niba ku mwanya w'ubuyobozi muri federasiyo nava nti voisine niwe uzajya kuyobora hariya ukaguha nka guhamagara wiryamiye niwe uzayobora hariya none ku mwanya wese niwe bazajya guhatana niwe bazajya guhatana icyo ashaka kukubaza iyi Debora isoje ya ubwo rero nyine muri federasiyo andi makuru arimo nuko inteko rusange aho zubaza ngo izaba ryari tariki 18 z'ukwezi kwa 12 nayo ijiterewe uyu munsi nakubwiye ngo hari abanyamuryango bahuzagurika nk'akagera
kajya feti katagira ku kibuga karebwa kwipimisha covid hakaba abandi bakubwira ati twe dufite umushinga wa development y'umupira nguyu imyaka ikabishize ari ibiri sezo zikaba harinje mindi sezo ebyiri nta kisubizo barahabwa inteko rusange itegerejwe iyo formality reka dutegereze ubu ngo turarera tugasanga direction technique nationale biraho ngaho ibizamini byari byarakozwe birarangira ariko none turi kuri poste ya SG nyamara utari umutekinisi ngaho mbwira direct technique niba amashami ahembwe 5 direct technique wenyewe ntabwo yaje mu 7 miliyoni 10 oh mva usubaho uzazana n'amagana 7 urafata umuntu gahabwa azayobora we 5 gute gutanze umwanya ngaho umuntu w'ibihumbi 7 azayobora umuntu wa miliyoni 5 ibombe 700 ziko nabatoza bose mu Rwanda n'abasampapier bano bantu babeshya ko bafite za diplome batazigira zo gutoza nta wabiyemera no mu makrebe yose yo mu Rwanda nta bibaho na n'umuhembe amafaranga ari umutoza amafaranga ntabwo yahembwa uje za Rutsiro baze ba Juste uje za Marino baze ba Yves uje za Musanze hose uje kwa Katibu Kamarada rayarenge nta muntu numwe no muri za division ya kabiri nta numwe yashaka ishyiramwe bishyire ko ari miliyoni niyo make ayanyuma ni miliyoni dose no cyaje peke navuga ngo twe nago tuvu nibuka cyaje peke ni bamubaza ati no ari de sport ndayita de sport twe ntago tuvunje bamubaje ati se kuki abatoza abanyamahanga bava za Burundi bafata makeya abanyarwanda bakabahenza bava twe ntago tujya mu biro byivunja twe ntago tuvunje ni uvuga ngo byashyira hamwe yakubwiraga ejo hari ibyo bagiye bashyiraho usanga kumutoza miliyoni byibura miliyoni imwe nimutangira kuvuganira nk'umutoza mishya hanyuma nono mukurifunga bakarikaza abatoza ndumva utarenze imyaka 22 ntago waryinjiramo wonye diplome ubu ngubu nka Maurizio Sarri ntabwo ashaka kuba yaza kandi hari mu butare numva yatangiye gutoza amaze gukura magana 7 yubawe nicyo kibazo cyabayeho ntabwo wambwira ko umuntu uhembwa 7 yategeka kuhembwa 5 ntabwo bishoboka rwose bazari ku muntu wabwira ngo ngwino uje kuba directeur technique uhe ku mupira wo mu Rwanda 7 kuri 7 umutoza nasionali ayimbwa miliyoni 5 kandi ariwe uzamuyobora iyo cross bari bayishyizemo kuko nabonaga ndishwa ndabimaje bari bavuze ko ni 7 narabimwibarije hano nabonaga ba Josiane ngo badepoza bakabakuramo kwa ko ngo bazize ko nta diplome y'isansi isanzwe bafite n'amafaranga amafaranga barayanze Josiane ko bamwanga ari amafaranga barayanze yewe ari amafaranga wayahemba n'umunyarwanda ntiyayemera ari wayahemba umuntu w'umuzungu cyangwa uvuye muri Nigeria bakubwiye ngo direct technique ubwo 700 wajyayo nicyo mbaza ndavuga nimushaka ko mwitangazo barabivuze mu magambo aho mwitangazo batanze ry'akazi batarabishyize niyo ni 700 ndi twabibajije PS yari hano muri studio cyo gihe nawe ndumva ruha sinari cyane nicyo ndimo nkubwira nyine nti kubatoza barabatoza bakomeye Swatase batubwira ati muze rwose twagufungurisha mu kumuhima munsi ya gare yo mu mugi hari imihanda ihurira uvaho gereza ahoze nuvuye muri gare ushaka kwiyubwishingizwa ikinyabiziga cyawe cyangwa inzu yawe cyangwa undi mutungo bagane ushaka no kubahamagara bakayigusangisha aho uri assurance yawe niba udafite umwanya rwose hamagara Swatase 0780724513. Dushimira Hopline Sports iduka ryambere hano mu Rwanda ku bikoresho bya siporo. Nibo bonyine baranguza ibikoresho bya siporo. Nta handi hantu warangura ibikoresho bya siporo hano mu Rwanda. Ni muri Hopline honyine. Kubigura aho wabigura n'ahandi henshi ariko bakaguhenda kuko abaranguza ni bo bagera ku nganda. Bafite byose, bafite nabonye nta kintu kitari. Amagare nabonye ya Mercedes Benz nabonye amagodio nabonye ibikoresho bya gym mbonamo ama moto ya sport mbonamo ama billiard super league mbonamo imipira yo gukina y'ingeri zose imikino yose inyuranye nibindi bikoresho by'ibibuga nk'amazamu amafira amapaniye nibindi ndavuga nti kabisa bubahwe bakora munsi ya biseka hafi y'umurenge wa Nyarugenge na hahoze hazwi nko kwa Nkusigo de Frey ufite n'indi shami sonatibe mu nyubako ikoramo iriya kaminuza rya hasi ku muhanda munini kagana ku cyapa ibindi bisobanuro bya Hopline ushaka kurangura ushaka kugira ngo bambike ikipe yawe niba buri umuntu ku giti cyawe hari icyo ujijinganywe si iki gikoresho cya siporo kirahari banza uhamagara mbere yo kujyayo hamagara kuri 0788 35 45
Wubahwe. Dushimire igihozo supermarket. Ejo nahuye n'umuntu ni moteri yari giye kugura ibyokezo bya kizungu bino bintu amashyiga ya kijyambere bikokerezaho bikorana na gazi. Yavuga ati turimo kwiyekipa twumvise muvuga ahantu hari ku buryo tudufite n'amashambure agera muri 10 nangahe turakeneye amashuka n'amakuvure n'amayisume bijyanye ndabwira ntane mujye ati mujyeyo n'amatapi ndabwira ati mujyeyo rwose mu gihozo supermarket ati kazi supermarket sawa harimo ibintu bya supermarket gusa byari matata ndavuga ntibirimo ndavuga ati nk'isoko tukuko harimo n'amasafuriya harimo amaterimosi harimo amaketozi harimo amamashine zikora pizza zikora amafiriti izifura izoza amasahani izimafirigo yajyamo na toni n'ebyiri n'amakonjerateri ndavuga ntarimo n'imbuto kira bakomeje rero ngivyo nguko turi sport amakuru agiye atandukanye yes mu gihe udashimura harimo mu nzira za kugira ngo bageze inzu yitabo harimo ndetse n'ijambo rya hindura ubuzima kugira ngo hari abantu benshi bambwiye bati twabonye ijambo rya hindura ubuzima muri mu mufana magazine turishima cyane ati turyumva na dashima ariko turamushimira ko no mu mufana yari nyujijemo nubwo turisanga kuri YouTube channel dashi TV umufana ariko ndebe ko nta nkuru ihubwe iriho iryana gutegura ndabona gahunda yo gutega ku bikino by the way Baraka na Patos batanze show deal uyu munsi ku mufana kadomo.com ariko genda ashaka gukubita abantu ndaza kwikitondera nkubiteho gahunda izageza ku cyumweru ndashaka ko abantu bahiye mu isi yashize mbasubiza icyubahiro kubitaho odi itaza kuba iri munsi ya 30 inshuro igiku yizewe umufana kadomo kwa mukomeze murebaho ndaza kuyiterekaho mu kanya nimva muri studio ndabanza nyisesengure nyigeho ndashaka ko abantu iyi weekend babona dollars en liquide cash ariko reka ndabizo Patos yatanze kwanza ku mufana kadomo kwa Patos yatanze igikubo cya 3/10 avuga kwa yo Kigali imatch abiri bumunekemo ibitego bibiri ku mukino ova ya kimwe n'igice kandi ko gicumbi ngitari butsindirwe irusizi ngo ni double chance yayo reka dutegereze twimuseka ariko tuyizere mu baraka yatanze igikubo cya gatatu n'ibice 0/2 avuga kwa yo Kigali iri butikure gorira Espoir igatsinda gicumbi anavuga ko Kiyovu itazatsindwa ejo ko ishobora gutsinda cyangwa ikanganya ni igikubo cya gatatu genda bibahera rimwe mu kanya mwiglaga ngibyo ngo mufana kadomo.com website kabisa ibiri amakuru atandukanye nabonye amafoto ya wa mukobwa ufungishije mendi umunya Brazil ikazi ngo utujuje imyaka watumye mendi sipfaba ari wewe byagenda gutara wakwihangana uriya nta muntu atafungisha Mendi nyine uri umukobwa mufungisha amafoto ndi kwereba ku mufana kadomo kongo Mendi yarahuritse nose urebye uri umuntu wese uri mu biri ntago wakeka ko afite imyaka 17 noneho yambaye bwa budoro ari mu bwita ngo iki abantu bafungwa ni benshi turono dukise tuba dusaba se no hejuru twa bikini Well, bikini nako hasi karako hejuru nako kitwa bikini nyine riba ari bikini nyine bari full hasi no hejuru abari bikini n'ubwo si uko byagenze kuri umusore muze Adams Mubara si Adamsira eh Adams wa Teresa umwana w'imyaka 15 ufungisha mendi uyu mukobwa uriyo na mona tafungisha bari wa murokoka kuri ribo ubavu wazida ariko uriya mukobwa eh sha nanjye mugabo wa murokoka ubwo yaba ari bya bindi byo nguyu uramutse agufatishije ukahava namenya ko uryinjiramo nta rundi rubanza rubayeho ariko ndabona ajya gusana na Bira na Bira na Bira w'inyamirambo uramuzi ano wadasase n'uyu muntu meza gute uri kugereranya n'uwo mukobwa simuza ko nago abagereranya barakara champion iraje uyu munsi wa kangahe wa championat nabonye bitoroshye namba n'urucabana uko twabibonye keretse ibitangaza bidasanzwe ntabwo ndi kubona gicumbi yatsindira Rusizi yo biragoye ibyo turaza gutegereza ifirimbi ya nyuma ya ngabo Yangarambe François Xavier
AS Kigali ikina na Ndori ubutamporiza iminota yose. AS Kigali na Golem. Ruzinda na Soro ejo se nabonaga ari gusifura match ya Rio. Ya Rio. Nange ndome. Uyu munsi arongera ajye mu kibuga. Arajya mu rwose. Ruzinda gusifura match ya Goriye na AS Kigali saa 9 mu kanya. Yurucabana AS Kigali no guponda Gorilla du Montagne. Harya Gorilla ifite inota rimwe kuri 6. Rimwe ku 9 ubwo ngo gwikomeza iribare. Cyane. Kaza gukina none gifite direct ya technique. Gorilla irakubitwa nkuha numwana. Direct technique e vice président. Vice président za kwayitoza. Atari. Kintu kitwa football yo mu Rwanda rwawe gaciro gake cyane. Ubwo se bundi Gorilla bundi ubwo no ku munsi wa kane ntizakomezanya rimwe. Eso katrimo ifite nde. Katrimo mu journée. Gorilla Gorilla ko ntayibona. Ifite police. Kwa mbere nta nubwo ari cyeye. Ni gumana iryo rimwe. Police bazumvikana kuri kurage espoir gaburi yayiteje abantu. Nuko. Hayi nka. Gorilla nubwo. Nubwo inorohewe nuko ijuru ya gatanu izajya izasura gasogi United. Aho. Shahe na kipe ni hatari. Oya. Uriza kintu agicumbi kuri 5M. Eh. Gorilla na gicumbi. Gasogi ubwo ni ku munsi wa gatanu. Kwa gatanu rega ntabwo ari cyeye. Kwa mbere izakina na polisi kwa gatanu itikina na gicumbi. Yego ku munsi wa gatandatu nibwo izakina na gasogi. Gicumbi yo bazumvikana uko bimeze hano. Ayo Kigali yo ni nko kunywa amazi uyu munsi irayinywa nimara kuyiponda. Nabonye na basefu ejo na mu myitozo. Ameze neza pe. Iri yanuze ya Kigali irebwa n'abantu bane. Rayikenye. Rayikenye. Na utaje ngo wa gatanu. Nyamuneka muremere AS azi ubundi bafite muri following kandi aba followers bafite AS Kigali kugira ngo likes zibenye following n'abantu bangahe bane yabawe we nakaga ariko kwita umuntu hake ifite ifite followers bane 111 na 300 ni kuki uri kureba kuri Instagram nose niho yari foto yari iri arane kuri Instagram yari iri ariko ese Kigali urumviza itakira na Marine no kumenya ngo ni bingahe ibe ikinye kuri 5M harya ese Kigali zabikira na ndiron 5M zakira na police na police nayo no kuyongeraho yafata nayo zayongeraho ariko zaterwa n'umutoza yafata imaze kubagira 360 bamaze kuyirayikinga ubu babaye benshi ejo bwo bari kijyaho ariko urumva bashabarara bafite inyota ibitego mu kanya rero ku isaha y'isaa 9 zuzuye kuri stade ya Kigali inyuma nta kidasanzwe kiri kuri umukino igomba gutsinda rwose ikipe ya Gorilla ya hariya ubwo ni ugutegereza tukareba ko biza kugenda match ebyiri zonyine zihari uyu munsi espoir Gicumbi AS Kigali Gorilla AS Kigali aba ya Gorilla yakira AS Kigali. Ejo naho turaje tuharebe ariko dushimira abataramo muri Pamako Ben Prima ba kora ama design nibo ba branding ku modoka no ku bya Pamako nibo zobereza mbere nibitabo babikora n'ama brochure ibintu byose ma catalogue. Pamako hariya munsi y'umurenge wa Nyarugenge neza hari igaragaza icyapa n'ikinini kubera kuba Ben Prima bashyize icyapa ku buryo kinasomeka uri farawe uri mbari sana. Dushimira Moap amavuta meza ya Viburayi igikotoro Moap jelly yasukika Moap lotion urabona ahantu bayarangurira abantu bashaka kurangura amavuta muziko muri benshi mujye mujya kwanda magiye ahantu hahoze hitwa muri Konka nuvuga ngo ni Tedemiri ku muryango urebana no kwanda magiye muri New Hope Shimire super abantu bo muri super mumeze mute nabonye imodoka za super zinyanyagira muri iki gitondo ariyo nabonye yikoreye amapapiye jeni kutabara menshi ariko ari abana yikorera nawe bari menshi ariko nabagaze remera cyane cyangwa imodoka igikorera nawe wayikorera super rero baje ebana baje gukemura ikibazo cyose umuntu yagira abaganga bafite sinzi ukuntu twita ariko ufite utuntu tumeze nk'amashuka ariko wayizaje ni kuramburaho umuntu akajyaho bakamupima ibi byarwaye n'iki bakagakuru bakajuzinga bakajugunya muri pubere bakaramburaho kandi ya ako ni keza ako kantu cyane
urwego rwo kwirinda n'uburwayi umuntu ya umuntu avuyeho n'unda akajyama kora ku gatanda se ni yahandurira bubaho pamperse yabona bonye ijya mijana na ijana n'ebyiri yes ejo championnat ku munsi wayo wa gatatu hari match eshatu match eshatu ya mbere izaba ni gasogi na rutsiro kwisa sita n'igice Gasogi rutsiro gasogi rutsiro ni double chance ya gasogi gasogi gutsinda cyangwa kunganya cyane navuze ko bazanganya ariko tareba nkabona ni double chance gasogi sindi kubona itsindirwa iwayo double chance gutsinda cyangwa se bakanganya ya match rero nivamo hazayitajyamo gasogi ubukyura nabonye witwa Jibrin rutahiza mutaratangira gutsinda ariko ewana umukinyi Jibrin uzamubona umunyacadi Armelise Armeri simwemera cyane ha Jibrin buri muntu tsinda bitego 10 muri championnat ari umwaka wa mbere akiyagira ajye umutinyi ubwo ba rugangazi Prosper nuri ya muri defense eh nuri ya mutaramo muri defense Bahatigi capitaine Kazindo nuitwa Heron Berian umunya Liberia ukina neza abo bose bazabigira gas utsiro harya bamondira ndaru arahari eh arahari So ufite ibitego byinshi se magingo ya. Muri champion yose. Eh, ufite bibiri. Ni wo gutimba. Bibiri ya Rayon Sports. Wenyine. Akorera umuntu utimbura rayo ufite bibiri. Umuntu abakomeye. Gasogeraza kumwumva rero. Iyo match rero izaba ejo saa sita n'igice hano ruguru Nyamirambo muri Stade Regional nivamo hahitajyamo Kiyovu na Polisi. Kivoyo. Saa cyenda. Kiyovu gendura kina Kiyovu. Vous tirez, bagomba kwimenya niyo mpamvu ubona bashinze business nyinshi cyane ziyunze bakagombye kugira bagomba kwimenya kuko bafite oya bagomba kwimenya rwose nago bagomba kujya muri budget ya leta wa nubundi ariko niko bimeze bagomba kujya gukontribua kuri budget ya leta cyane none abaturage barimo baravuga bati birometero mirongo ise amafaranga yose abantu bishyura bari gukora ibizami tubyakomeye warangiza ukajya no kubongera amafaranga oya polisi nago ikiba muri budget ya leta Je bintu ubobizi ndabizi nago ndikubiza Twita tukoheza kuri brigade na ndajayo amufungwa rimwe waruze kuza Uratubwira Polisi rero urumva nta abantu bari inyuma bayo kubyo gutsindwa ko cyangwa gutsinda bijya gusa Abonye ariko hari ingingo ngarashaka kuyikegeta Ariko rero hari ingingo uretse no kuvuga ngo nuko bamwirukanye akwiriye no manota arayakwiriye none arayakwara nabi bazayamuhe we agomba nyine natwara muri make niyo umuntu uri bugayike cyane kuko azahita agicumbi kandi afite iwayo mu rugo yavuze ko azajya yiragoye kwakura amanota kwa gicumbi we yagombye gutsinda nka match eshatu yikurikiranya kugira ngo nibura agakubita nka gicumbi amara iyi ngiyi kwanza akayiheraho polisi agakubita gicumbi agatakira Musanze usibye ko Musanze uyitwa bara batarimo abanyakenya ba Beno Sen nabande bose ntabwo yapfa kubava imbere ariko nyine uri ikipe nkuru uri n'umunyamugi na hawe Glagliz oki ahubwo rero iyo ni Kiyovu na polisi zizakinejo ku isaa cyenda azaba harangiye nyine ya manche ibyumweru bibiri izakina na Reyo igomba kuba yabonyemo amanota nibura kandi harimo match nk'eshatu enya aho ngaho izo nimvuze kugira nka yetenseri mbere yuko bakina nare ugurumva rero udatangiye gutoragura amanota akiri kare champion igiye gukina icyo bita mufururizo ndakwizeza ko umwaka uzajya kurangira bakinye match 11 kandi harabura ukwezi ngo umwaka urangire n'icyumweru kimwe
ubwo nuvuga ngo mu kwezi kumwe ni cyumweru kimwe cyane bagiye gukina imikino 11 ye baba we ubwo ni 8 8 8 wa mugani w'umugande ngo 8 eh imikino 8 mu kwezi ni cyumweru kiyovu rero kuri lineup yo na police mura babibona mute ninde muye mu amahirwe kiyovu ugende kuri lineup ariko oya ni uta ni narina n'ukuri nibyo ni kiyovu kuko wundi kiyovu afite afite byinshi bya iha gutsinda umukino terike imbere ya police ikindi cy'ambere police nuko bajya bavuga ngo explicit isobanure ubivuga ndabisobanura mu magambo make cyane nuko police uko tuba tuyumva itangira champion siko tuyibona muri champion n'ikimenyimenye espoir yarabigaragajeje ubundi sinzi niba hari ishusho iza kugaragaza cyangwa se ubuhanga boza kugaragara bano bakinyi ba Foste baza kugaragaza aba ba Savio nabande nabaoze baza kugaragaza ku imbere y'ikipe ya Kiyovu Foste umwana wo muri espoir yaramuje bona ko bazaga basikina bya bindi byo kugira kuza guherekeza n'amakipe ikipe nka Kiyovu yego arakubiswe bene kuri kimwe n'ikipe y'Kigali y'Kigali ikipe twavuga ko mu ikipe biri yatwaye igikombe cya champion no mwaka irimo ariko ubundi ikipe ni ya Kigali nindi tutaramenya baramganye ikipe ya Kiyovu uyirebye uyirebye kubakinya ifite nuko yabihagaze yatsinda uyu mukino w'ikipe ya police kuko simbo no wahagarika hagati mu kibuga bigira imana bedi ushaka kuya kontra wenyine person Muzamiru Mutiaba Emmanuel Ukwi barahari barahari rwose umva Kiyovu rwose Kiyovu twidute cyakoza aha niho nzahita nyikuraho igo hari byo bavuga ngo ingo mpise nyivaho aha ngani nanirwa guhana ngo kuri Kigali wari ihanganye ravuga uti kuko ure ikenerwa gukosora izi mpfube zabirangiye tuhohereza no muri national bikananirana kuko iryo sanga watsindwa n'ikipe itabaweze badashwa ni shot ari intamba ari intamba aho niho bafoste bagwirirana ngatuzete twemera ko Kiyovu nta kipe ari bari ari igihugu ari ukuvuga nk'ibisanzwe ejo badakosoye umupolisi bafite byose byo ruvuze nange ndemera ngo nawe none akongeraho umujenya bafite wa bine bine kwita bagomba ariko bagomba kwita bikora mu cyacu cyane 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 Mukura cyane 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 aho yabera hose nibashaka koza ishyaka afande wa Marine hari hari kumaza hari kuri nkengero za kiri Marine yabica aho ngaho ibintu ndikubivuga atari kadere yo gufana Mukura narayirebye Marine nayibonyeho Mukura maze kwira match ya Rayon Sports bayiba mbireba musifuzi w'impfuye mwarabimonye namwe murabyemera kwira match nagiza kuva mu mboni ya gasogi nayibyabayemo nta rwose ruzindana abagorizana bivuze ko Mukura buri match bayiba ariko haje nubugwari bw'umutoza nibyo nahoze mvuga impamvu nabitindaho cyane musitonde rero tuzashiduka mubaye nka za kipe buri mande barira ngo bari Mukura yagize abitwa ba Mukongotya Robert akubita ishot rikakubita poto ngira ngo aribonye kayikura tukabona se bwatakora amaparade nta muntu wa Marine wawa atariko impamvu hari mu mvura nyinshi twasanze ariko hari mu mvura nyinshi ari bibanyere se bwatakora impira ya myinshi yabazwe yuri ndebye Mukura n'umupira iri gukira ni mwiza pe ruremesha ihagaciro rwose ibintu abantu ba Mukura basa n'abamirambo ndire yanye panze neza kuva kwa Marine mu kajya kwa Nuza kwande kwa Rutsiro ni kuvuga ngo tuzagumayo kuri stade bavangira titira twe tuzagumayo dukinira yo zombi ni mutatwara no manota 6 arahari ngo mwiyebagize ko mufite rimwe bugesera bugesera umuntu aruyitunze bundi ni Samukarenzi abantu bazanabibona umva Samukarenzi ni umuntu wari uri mu gisa muri iki akipe uzi by'umupira vice president wa bugesera uramuzi nawe nzi gahije se twese nawe bera mu rubyiruko ariko vice president nabonye cyagiye ukora anniversaire ngo vice president wa bugesera nuko ari mu kabari mundi mbanara mukubise cyakoze nanye ni bwo wamubonye ni bwo namubonye no tekereza ngo Karenzi abataye mu isoko abatabye mu nama bitse iragiye bivuga ngo ari hariya nibyo twese tuvuga tuti tugira inama Mukura niza n'abantu b'amaraso mashya bari kubajyane bari digito bashaka kumva oya tukakomeje n'andi makuru twihuta tugana ku musozo ariko tushimira abafatanyikorwa bari hehera Bricoteque abantu bashaka kubaka bagashyira amatara yo gufunga ku nkuta cyangwa ku maparafo muzi ko ari muri Bricoteque hakurya te demere ya kera ariko ishari kampani bashaka computer murahazi ruguri inkuru nziza
ubwo ni hafi umuryango wa mbere neza ubwo ngo ishari kampani itunganya ituranye na Bricoteque hamwe n'iruguru inkuru nziza ahandi utarahagera uramutse uva nko nk'inyamera uvuye nko kuri Beseka ariko rigaragaza ni hakurya y'akademi ya zamani Bricoteque ugakomeza imbere gatugera ku ishari yes abashaka ko telefone nabo zishya zisa nk'ahari shya aho mujye murahaze hirya City Plaza kuri yes phone ya ubwo rero muri Champions League y'abagore ku mugabane w'Uburayi Barcelona yaje bakwihanganye tumwe kubwira ko koko koko kuva hari inkuru nayo nshaka kuvugana Rayon Sports yanganyije n'ikipe y'Ibukavu n'umukecuro cyo hasi y'Ibanda bahujemo na penalty tabareye onana yawushije penalty nabonye n'uriya mwarabu wundi wa mwarabu yari yagarutse arongera aravunika uriya mutipe ashobora kuba afite ikibazo cy'imvune uriya mwarabu umwirabura n'ukuvuga ngo kuva yaza yakinye match ya mbere na Gorilla yonyine yagicuti ahita agenda izindi match zose za gicuti gushyira na championa yari yagarutse ejo arongera akina iminota ibanza itavuma tatu hari matari kwa kabiri mbere yo bitanya mukandagira ibyo byiwe ni wa muntu niho nza narandeho ya match nta muntu yivuga cece twavuze kwejo nibwo tuzashingura cyangwa tukayibatiza ikaba ikavuka bundi bushya na Rayon ni hara tuzayigirira ya bora mahe arimo gufantrazinga kugira ngo ubwo byayikomeranye akiniye wabo mu rugo kugira ngo ibone amafaranga yo kuzakina amarushanwa ya CAF zikifite ikipe muri Congo Ahubwo nabonye muri kinyamwe. Ngose kwabo stade zifunze wa FIFA nabonye iburira guverinoma yashinye tinyaboneka muri kure mu bahano. Muri kure mu mwendwa. Muri Zimbabwe ariko nabonye abafisifuzi baranze kujya kuri match ziranahagarika ejo ntizabaye. Harimo ibibazo bikomeye mu mupira. Sara nawe yashimye bandi y'abantu batabona bacurangiye Misiri igiye gukina na Gabo. Bo muri Gabo. Yaravuze ati kabisa nzana bafasha. Yaranabasuhuje. Ko no munsi rero Asfari na Marabo baza ko bakina. Umudari wa bronze. Muri Champions League mu bagore finale nejo finale nejo shuba zuru 19 cyangwa ni wari tubwe ku Champions League y'abaki y'abagore burayi Barcelona yatsindaga Hoffenheim 5 ku busa Arsenal yatsindaga Koge 3 ku busa hanyuma ikipe ya Bayern Munich yatsinze Paris Saint-Germain igitego 1 ku busa igikira mu mpira abagore Paris Saint-Germain irakomeye match banze yari yatsinze rega 2 kuri 1 ba bakobwa rero bari bari mu nkiko bombi nta numwe wagaragaye kuri uyu mukino bamwe ba Paris Saint-Germain uyu munsi rero ubwo abakunzi b'ikipe ya Chelsea iraza kubikina n'ikipe yitwa Servette Wolfsburg na Juventus Real Madrid irakira Paris Saint-Germain ubwo ba bakobwa ntibari bugaragara ubwo uyu munsi Paris Saint-Germain irakina na Real ahubwo nari bitiranyije na Rio nibyo Bayern Munich yatsinze Rio Paris Saint-Germain irakina na Real uyu munsi na Real Madrid ko yama izina Siraza CAF Champions League zica kuri nuzi wari wavuze ngo zinyuraho zirebe kuri kanari ejo bundi niho nayirebe kimwe cya kabiri ndeba match ya Mamelodi ebana niri amarabu South Africa twa igikombe irimo umukinnyi usa na ruvumbu South Africa twa igikombe cya netball itsinze Namibia kuri finale netball usenze ko bajya bakina Peng Shuai Harimeri yarayigaragaye ko ngo yaba yarabonetse uzo n'umushinwa kazi ukina tennis yari yabuze nyuma yaho atangarije ko hari umwe mu bayobozi b'Ubushinwa wo mu gihe cyo hambere aho zari vice president ngo babara mu ryamanye atabishaka bahise ngo bamubwira birengera ko Harimeri yagaragaye avuga ko ari kwiruhukira ngo yibereye mu rugo bikaba bikigibwa impaka niba koko ariyo tandiye cyangwa itariyo nahoze nyibona kuri BBC iyo nkuru mu gihe hari umukinnyi wa yitwa Rasi Erasmus yagize atya akritika rugubi none bamuhagaritse amezi abiri n'umunyafurika y'epfo avuga ati ibiyobore ya rugubi ku isi ihagaze na ahubwo nyuma yo rugubi nta mikino bameze nk'igisirikare uziko uri nk'umukinnyi ukavugisha arbitre bahita guhana by'intangarugero nta muntu wemerewe kuvuga utari kapiteni ahubwo nawe ntabwo azakina Australia de Open na Wimbledon nyuma y'umukino Argentina Brazil nuko abasifuzi bari bahagaritswe umusifuzi ari hagati mu kibuga ndetse n'uri kuri video yes hari ikosa witwa Otamendi yakoreye kuri Rafinha yamujomba ntibarisifura tumukomeze umukino umutene ari nkokora ari agafoto kasohotse ako se ko nabonye zira match zahara ziba ari agafoto kasohotse ari hagati ya Neymar na Messi n'undi mukinnyi wa Argentine gutya bunamye kuri kufura banditseho ngo yari muri abwira ati murarwanira iki ko mwese muri bwikarifiye muravunanira iki Saul Canelo Alvarez mu iteramakufa azarwana n'uwitwa Irunga Makabu muzayirwa
mukwezi gutaha nako barashyiraho exactly umunsi nyirize nako mukwezi gutaha mu kintu bitirimo ko futegerejwe cyane n'umuzahirwa amazi mikindi 9 muri icyo kicuro cy'abataremere cyane atsinda NBA rero nuko miro kuri Bucks yari kubise Los Angeles Lakers uti 99-202 witwa Antetokounmpo yari yahitanye abantu Abanya Nigeria w'umugereke Chipe yanjye rero shika. Gary Hoffman agiye kuva ku buyobozi bwa Premier League y'Abongereza yaramaze imyaka ibiri ariko ikimukuyeho nuko abafana ntibamwishimiye kuba yaratumye Newcastle United atarabrotse atarigeze kwitambika Newcastle United ngo igurwe n'Abanyarabu Saudite kuko bafata kira gihugu nkaho kitubahiza uburenganzira bwa muntu abanyamupira b'Abongereza bakaba tumva akantu abantu nkabo rero uburyo bashobora kuinvestisa mu mupira wabo bo bavuga bati niba abantu abanyamakuru bapfa n'iki namarasa avanze n'amafaranga ntabwo bibaho ntabwo tubyemera nabonye barayise ngo ni blood money exactly ntabwo nabonye uvuga ibyo nuko nabonye ko FIFA irimo isabwa n'umuryango witwa Abdullah yahoze ashinzwe itumanaho muri Federation Premier League muri Qatar yataye muri yombi nyuma yashatse kuvuguruza ibyemezo cyangwa se ibyagomba gutangazwa n'abashinzwe umupira w'amaguru muri Qatar kubijyanye n'abari abantu bubaka ama stade badahembwa kuva 2019 hano rero hari umugabo witwa Simon Jordan numuponditse kuri Talk Sport yawe ati nubwo Steven Gerrard yatsinze Frank Lampard ku mwanya wo kuba yatoza ikipe ya Aston Villa ariko bose nta numwe wari ukwiriye aka kazi rero gago kigabo cyabateretse hazi cyaba ati bose ni impfube ariko ngo bayiberekije urubaha delegasiyi rubavu kureba stade ari ngiyobowe na PS ni PSC na president wa federasiyo none se kuki bagiye yubu kuki batagiye mbere mbiyo gufata ibyemezo nange nicyo nakibaza nanu ngari nacyo cyambere kibajyanye icyambere kibajyanye ngo no gusasa inzobe bakareba amavubi hakenewe iki amavubi ka naze ngo jyamwe na stade stade biraza nyuma ariko oya ne basa n'umutoza na pina kimwe mu bibajyanye n'ukureba ngo umusaruro mu bi amavubi guturuka he